Reka tubasuhuze mwe mukurikiye ibiganiro bya televiziyo y'u Rwanda, reka tubasuhuze mwe mukurikiye radiyo Rwanda muri uyu mwanya, ndetse n'abakurikiye radiyo z'abaturage zishamikiye kuri radiyo Rwanda. Turasuhuza abatwumva kuri RC Rusizi, turasuhuza abatwumva kuri RC Rubavu, turasuhuza abatwumvira kuri RC Musanze, turasuhuza mwe mudukurikiye kuri RC Huye, turasuhuza namwe mudukurikiye kuri RC Nyagatare, ndetse n'abari ku mbuga nkoranyambaga za RBA Ndibarore Cleophas. Tariki ya mbere Nyakanga umwaka w'1962, tariki ya mbere Nyakanga umwaka w'2021, imyaka 62 irashize u Rwanda rwigenga. Imyaka 62 si mike mu buzima bw'umuntu, ariko ishobora kuba atari myinshi mu buzima bw'igihugu, ariko no mu buzima bw'igihugu si mike urebye iba bishobora kuyikorerwamo. Tugiye gusubiza amaso inyuma rero turebe iby'urwo rugendo rw'ubwigenge bw'u Rwanda, imyaka 62 mbere yaho, nyuma y'ubwigenge, ndetse no mu gihe turimo n'ibihe bizaza. Dufite rero abatumirwa turi kumwe hano muri iki kiganiro, tukaba turi kumwe na nyakubahwa Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Jean-Marie Vianney Gatabazi. Ikaze mu kiganiro. Murakoze cyane. Muri iki kiganiro twatumiye inararibonye Abdulkarim Harerimana, ruturuka mu rwego rw'igihugu ngishwanama rw'inararibonye. Ikaze mu kiganiro. Murakoze cyane abadukurikiye, namwe mwaramutse. Tumira kandi muri iki kiganiro kandi yahageze, turi kumwe nawe, turi kumwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'ihuriro nyunguranabitekerezo ry'imitwe ya politike yemewe mu Rwanda, ni bwana Theoneste Gisagara. Ikaze mu kiganiro. Murakoze. Tunabwira abadukurikiye ko iki kiganiro twagiteguye ku bufatanye bw'ihuriro ry'imitwe ya politike nyunguranabitekerezo, ihuriro nyunguranabitekerezo ry'imitwe ya politike yemewe hano mu Rwanda. Kuvuga ku bwigenge ntitwabihangara tutabanje kwifashisha kimwe mu bimenyetso bikomeye biranga igihugu cyigenga. Ndagira ngo muri uyu mwanya dufatanye gukurikira indirimbo y'igihugu. Aha, twizere ko aho umuntu yaba ari hose yumvise indirimbo y'igihugu yumva ko ari ikintu gikomeye, agaciro k'indirimbo y'igihugu. Reka mbaze mu gutangira iki kiganiro nyakubahwa Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu, u Rwanda hari igihe rwabayeho, abanyarwanda baruganiraho, hari u Rwanda rugari rw'ibitekerezo, hari u Rwanda urunguru rw'imisozi igihumbi nk'uko abahanzi barwise, ariko abigiye imbere gato mu myaka bagiye bumva cyangwa baganirizwa u Rwanda nk'igihugu gitemba amata n'ubuki. Ndagira ngo rero mudusobanurire abo dukomokaho bakuye iyi nyito. Murakoze cyane. Ndagira ngo mu gutangira maze nifurize abanyarwanda umunsi mukuru ubwigenge, umunsi mukuru mwiza, kandi noneho no gukomeza kubizeza ko mu nshingano dufite tugomba guharanira ko koko ubwigenge buba nyabwo nk'uko abanyarwanda tubyifuza. Nagira rero ngo kuri icyo kibazo warumbajije, ni ikibazo kiri mu mvugo ya benshi, ndetse cyane cyane ho nagiye nganira n'abantu babaye mu buhungiro kuva muri 1959 babaye mu bihugu byo hanze. Nashimye ko ababyeyi babo bakomeje kubabwira ngo u Rwanda ni igihugu gitemba amata n'ubuki, bityo n'abantu benshi barwanye no ku rugamba baje bazi ko bari buze kugera aho binjiriye bwa mbere bakahabona amata n'ubuki. Byatumaga abantu barushaho gukunda igihugu cyabo mu buhungiro. Ariko ibyo nsubiye inyuma nkavuga yuko amata n'ubuki ubundi ni ikimenyetso cy'ubukungu cyabaga gishingiye ko amata akomoka ku nka, ubuki nabwo bukomoka ku bworozi bwazo, ariko ubuki bukaza kuzakoreshwa
mu gukora inkangaza, mu gukora inturire, nabyo bikoreshwa nanone mu muco wa kinyarwanda. Rero amata n'ubuki cyerekanaga ubukungu bw'igihugu, umusaruro ukomoka ku bukungu bw'igihugu ku maboko y'abanyarwanda, kandi bikagaragaza ko ari ibintu biryoshye, ni ubukungu buryoheye abanyarwanda, abanyagihugu, ku buryo batararikira n'iby'amahanga. Kuva igihugu gitema amata n'ubuki, urumva uzahora ugikunze n'ubundi, ku buryo nicyo babaga bavuga, nicyo bashakaga kugira ngo umuntu arusheho gukunda igihugu cye. Ni cyiza, tema amata n'ubuki, ariko nanone hakaba harimo n'ikimenyetso cy'ubwo bukungu, kandi amata ahuza abantu, inka zihuza abantu, inka umubyeyi, inka ni ikimenyetso cy'ubukungu. Noneho amata akomokaho abantu bakayasangira, agakuza ibibondo, akarera abana. Urumva rero ni ahantu heza wumva ko umuntu akwiriye kuba, kandi byaba bikomoka ku bakurambere. Ni nacyo bifurizaga igihugu, kuzahora ari igihugu gitemba amata n'ubuki. Noneho aho kugira ngo bajye gushakira imahanga ibindi, ahubwo bakarwanira kucyagura kugira ngo hose bazaba bageze hazajya hatemba amata n'ubuki. Hari ubwo bwiza bw'ubukungu bukomoka ku maboko yabo, kandi bukomoka mu gihugu cyabo, ariko noneho banabisangiye bibaryohere nk'abanyarwanda. Muzehe Abdul Karim, burya abana iyo ubabwira ibintu barabaza Rwanda, igihugu gitemba amata n'ubuki, bishoboka ko abo mukomokaho babibabwiye namwe, bishoboke ko n'abanyarwanda aho bari hirya no hino baba bavuga bati iwacu ni igihugu gitemba amata n'ubuki, nk'uko minisitiri abivuze. Imyaka ibaye 59 y'ubwigenge. Ayo mata n'ubuki abo banyarwanda bavugaga bari barayabonye, barayabayemo. Turaza no kureba uko bimeze ubu. Ni imvugo izimije ariko yuzuye ukuri. Kugira ngo ubone amata, ubone n'ubuki, uba wabanje kugira uburumbuke mu gihugu. Imvura yaguye nziza, abantu bahinze, indabo zabonetse, inzuki zikajya gushaka ibyo ziri bukoremo ubuki. Inka zarishije, zashotse, zabonye icyo kunywa, zigatanga amata. Ariko hejuru y'ibyo byose hakaba hari n'umutekano. Ibyo byose bikaboneka hari n'umutekano, niko gutemba amata n'ubuki. Abana rero rimwe na rimwe, hari n'aho mperutse gusoma muri ziriya mbuga nkoranyambaga, umwana umwe banza baba wenda atangiye gukura, ati numvaga ababyeyi bambwira ngo igihugu gitemba amata n'ubuki, akagira ngo ni imigezi iriya Nyabarongo, Mukungwa, akagira ngo iyi migezi iba ari amata, indi ikaba ari ubuki, ari bugende kuvoma ibyo ngibyo nyine. Yabyanditse ku rubuga, atazi ko ari imvugo shusho. Ni imvugo shusho nyine, niyo nitaka kuzimiza. U Rwanda rero rwigeze kubaho muri ubwo buryo mukuri navugaga, burimo umutekano, burimo imvura nziza. Dore nk'ubu ngubu imvura yacu ntabwo ikiri nziza nk'uko yari imeze kera. Ubuki buhari koko, abanyarwanda bakabusangira, amata ahari, uzi ko atanagurishwaga, nta n'umuntu wageze mu rugo hari amata nta wayamwimaga. Ubwo buvandimwe, ubwo bushuti, uwo mutekano, ibyo ngibyo byabayeho mu Rwanda. Hanyuma biza kubura mu gihe runaka. Rwinjiriwe, twarinjiriwe birabura rwose. U Rwanda rusigara noneho ruri ku gasi mukuri. Yego, ntabwo turi buze kuvuga ku isabukuru y'ubwigenge, ndetse tuvuge n'ubwigenge nyakuri bukenewe, ngo tuze kwirengagiza abanyapolitike n'uruhare rwabo, ariko n'abaturage muri rusange. Ndashaka kugaruka cyane cyane mu buryo ubwigenge bw'u Rwanda bwabonetse, kuko imyaka y'1960, 61, 62 u Rwanda rwigenga, aho hantu habaye ikiswe inkundura y'ubwigenge muri Afurika. Ndashaka rero kubaza Muzehe Abdul Karim, nk'abari bahari icyo gihe, mbere y'uko wenda tujya mu bintu byinshi, ni icyo umuntu yari yafata nk'icyari kubera abanyarwanda amahirwe mu gihe cy'ubwigenge? Amahirwe yari ahari yo kubona ubwigenge, kuko n'ubwigenge icyo bisobanura twigeze kubugira mbere y'uko abazungu baza mu Rwanda. Abakoroni mbere y'uko baza mu Rwanda twari dufite ubwigenge nk'abanyarwanda,
twishyira tukizana mu gihugu cyacu. Aho abazungu baziye batwambura bwa bwigenge, dutangira gukora ibyo badukoresha, ndetse n'intekerezo yacu barayihindura, tugendera ku ntekerezo yabo. Muri iyo myaka rero za 60, ushatse barasubira na nyuma gato ya 60, ubwo nibwo ubwigenge bwari butangiye kugaragara cyane mu bihugu bya Afurika, nubwo hari ibindi byari byarabubonye mbere, ariko icyabaye n'u Rwanda rwagiye muri iyo nkundura, ndetse havuka n'amashyaka ya politike mu Rwanda atari make, ariko rimwe ryonyine niryo ryaharinaga ubwigenge bw'u Rwanda, rusaba yuko ababirigi bava muri kino gihugu, abanyarwanda bakigenga, bakiyobora, bakaganisha igihugu cyabo aho bashaka. Hari andi mashyaka yari ahari nka za MDR Parmehutu, za Prosoma n'andi. Ayo ngayo mu kuri ntabwo yigeze atekereza yuko dukwiriye kugira ubwo bwigenge, ahubwo yavugaga ko ikibazo u Rwanda rufite atari ababirigi, ahubwo yuko ari ingoma ya cyami iriho, kandi akaba ari ingoma ntutsi, niko bo bayitaga, ngo abangaba bavuyeho ibyo biraduhagije twebwe. Niko twari tumeze muri icyo gihe. Ayo mahirwe rero yo kubona ubwigenge bwa nyabwo mu kuri twayatakaje muri icyo gihe, mu gihe turi mu gihugu kimwe. Ubundi iyo twagafashe nk'umwanzi ari umwe ntitubikore, hakaza abandi ahubwo bakabona ko umuturanyi wanjye Honorable Gatabazi, umuturanyi wanjye uyu nguyu ko ari bo banzi banjye, aho kugira ngo tere buriya waje akadutwara igihugu, akadutwara n'ibitekerezo. Ayo mashyaka bwana Theoneste Gisagara, uraturuka mu ihuriro nyunguranabitekerezo ry'imitwe ya politike. Ibyo ari byo byose mugira umwanya wo gusubiza amaso inyuma mukareba n'urugendo rw'imitwe ya politike muri iki gihugu. Ayo mashyaka ubundi yari yavukiye igihe kuri mwebwe iyo mubisubiramo iwanyu hariya ku ihuriro? Murakoze bwana Barore, ngira ngo nk'uko Honorable Abdul Karim umaze kubisobanura, ayo mashyaka yavutse muri 59 twayashyira mu byiciro nka bibiri ugendeye kuri gahunda yayo. Hari amashyaka yashakaga ubwigenge ako kanya, hakaba n'andi mashyaka wasangagayo adakeneye ubwigenge bw'ako kanya. Ayo mashyaka ndetse ni urebye ayari ku isonga ni Parmehutu, wasangagayo idashaka ubwigenge bw'ako kanya, ahubwo yifuza ko yabanza ikikiza ingoma ya cyami, hanyuma noneho igakomeza igakorana n'ubuyobozi bw'ubukoloni bwariho icyo gihe, ubwigenge bukazaza nyuma. Ku kibazo rero mwari mubajije cyo kuvuga ngo yavukiye, navuga ko iyo turebye muri rusange mu bihugu bya Afurika, icyo gihe abantu bari koko baharanira ubwigenge. Byari bikwiye ko habaho amashyaka koko, ariko navuga ko ayo mashyaka yazaga adashaka ubwigenge bw'ako kanya, yo numva ko bitari bikwiye ko abaho muri icyo gihe. Cyakora nk'ishyaka cyangwa se amashyaka yashakaga ko abanyarwanda bigobotora iyo ngoyi y'ubukoloni, byari bikwiye ko ayo mashyaka abaho agaharanirwa ubwigenge. Ariko nanone ndavuga lo context yari yavutsemo. Ubundi umutwe wa politike uvuka mu bihe bimeze biti, kugira ngo twumve ko muri za 57, 58, 59, 60 koko cyari igihe cy'ivuka ry'imitwe ya politike. Ubundi umutwe wa politike kugira ngo ujyaho ufite porogaramu politike ugamije kugira icyo ugeza ku bene gihugu. Icyo gihe rero biragaragara ko abanyarwanda bari bafite ikibazo cy'ubutegetsi bw'abakoloni bwari busa nkaho batsikamiye. Icyo gihe nsanga byari bikwiye ko imitwe ya politike ivuka, ariko ikaza ishyize imbere inyungu rusange z'abanyarwanda, atari ya mitwe ya politike iza ishingiye mu irondakoko igamije gushakira ubwigenge igice kimwe cy'abanyarwanda. Bagiyeho barakora, yo dukurikije amateka uko avuga barakoze. Iyo musubiza amaso inyuma mukareba amateka y'amashyaka, amateka y'imitwe ya politike muri iki gihugu, icyo gihe hari ibintu bisa n'ibyasigaye muvuga muti ibi ni umurage, aya ni amasomo abantu bakura mu mitwe ya politike yakoze icyo gihe? Icyo twabona ni uko muri iyo mitwe ya politike hari ibyo yaharaniye kandi bigerwaho, nubwo tutavuga ko byagezweho 100%, ariko ntitwabura kuvuga ko icyo gihe
habayeho ko ubukoroni buvaho, hanyuma hazamurwa idarapo ry'u Rwanda, idarapo ry'Ububiligi rivaho. Ibyo ngibyo wenda nubwo tutabifata ko ari ubwigenge nyabwo, ariko nibura twavuga ko hari igikorwa cyakozwe, nubwo wenda twabyita umuhango w'ubwigenge, ariko nibura idarapo ry'u Rwanda ryarazamutse kandi byaraharaniwe n'imwe mu mitwe ya politiki yagiyeho muri ibyo bihe. Ndagaruka mu miyoborere. Honorable Gatabazi, icyo gihe habaye ikibazo cyo gushaka ubwigenge n'ahandi hose yari inkundura, hanyuma havuka imitwe ya politike, ariko hari n'ubuyobozi bw'igihugu n'ubuyobozi bw'abakoroni. Icyo gihe twavuga ko byabereye abanyarwanda amahirwe, byababereye igihombo. Murakoze. Ngira ngo igihe cy'abakoroni ugeze muri za 50 kuzamuka, hari abanyafurika bari bafite bize, bari mu mashuri hirya no hino ku isi, batangiye kubona uko iwabo bakandamijwe, kandi babona ko demokarasi ivugwa itagamije gusa demokarasi yo guteza imbere abantu, ahubwo ari uburyo bwo kugira ngo babakandamize. Batangira rero kubigaragaza mu nyandiko, bakora inama zinyuranye, ndetse havuka Pan African Movement zazaga zigaragaje ko abanyafurika bagomba kwigenga. Ibihugu bitangira kwigenga hirya no hino, ariko mu bihugu bimwe na bimwe ikiswe ubwigenge nuko abazungu, abakoroni bahambirijwe ibyabo bakataha, noneho abanyagihugu bagafata ubuyobozi mu biganza byabwo, ndetse bakabuha n'icyerekezo. Mu Rwanda rero ngira ngo nkuko wari ubivuze, ntabwo imitwe ya politiki icyo gihe yavutse mu buryo bwo kuvuga ngo tugiye guhangana n'umukoroni atahe. Umwami Rudahigwa ubwe yari yaharaniye ubwigenge, yagiye kubusaba, yagiye mu Bubiligi, yaranditse inyandiko, yaroheza intumwa, ntacyo atari yakoze we ashaka kugira ngo u Rwanda rwigenge. Byavuzwe mu kanya, aho kugira ngo abakoroni bagende, bo kubera ko bari bararangije kwinjiza iturufu y'amacakubiri mu banyarwanda, bakoresha abahutu na MDR n'andi mashyaka yashamikiyeho, kugira ngo aho kugira ngo abazungu bagende bazahasigare bayobora ba bandi, ariko bamaze kwikiza abandi banyarwanda. Urumva ntabwo twavuga ngo ni amahirwe yabayemo, kuko ubwigenge bwabaye nyuma y'imyaka 3 abatutsi bamaze kwicwa, bamaze gutwikirwa, bamaze guhunga, babaye impunzi hirya no hino mu bihugu bidukikije hano mu Rwanda. Uvuze ngo ni amahirwe ku banyarwanda, ntabwo byaba byuzuye. Ni amahirwe ku banyarwanda bamwe, kandi ubwigenge bwagombye kuba ari ubw'abanyarwanda. Abanyarwanda bajya kuri stade bose baje kubyina, kwishimira kuzamura ibendera ry'igihugu cyabo bose kimwe. Wenda bashobora kuba ari abantu bafite ibitekerezo ku giti cyabo, ariko gufata umuryango nyarwanda ukawucamo ibice, noneho hakagira aba bari mu buhungiro bamerewe nabi, bakirwaye, bagifite ibikomere, nka zabo zabariwe, abantu barapfuye, amazu yaratwitswe, imisozi ikiriho ibikomere bigaragara. Ubwigenge bwarabaye nk'uko umuyobozi w'ihuriro ry'imitwe ya politiki abisobanuye. Ibendera ry'u Rwanda rirazamuka, havaho iry'Ububiligi, ariko Ububiligi bugumeza muri guverinoma. Urumva Ababiligi baragiye, bashyizeho guverinoma igizwe n'Abanyarwanda n'Ababiligi, no mu gisirikare bayoborwa n'Ababiligi. Ubu nta bwigenge waba ufite rero. Ni nk'uko umuntu yazi iwawe Barore akakuvuga ngo agiye kurara mu cyumba cyawe, ngo muraranemo, ariko uri mu nzu yawe, ntabwo wava ku iyo nzu yigengamo. Ushobora kumushyira muri salo, ushobora kumushyira mu cyumba cy'abashyitsi, ariko ageze aho ajya mu cyumba cyawe wari usanzwe wigengamo. Honorable, iyo musoma amateka, izo minisiteri bahawe bahitagamo izo bahabwa. Nibo bagendaga, kuko fatiye kuri iyo mvugo shusho y'uko umuntu yazi wanjye akavuga ati ndarara muri kiriya cyumba cyawe. nibo bagendaga cyangwa bari baragenewe. Ntabwo bagenerwaga, ntabwo bari kugenerwa, kuko bari bafite uburyo bwo gukora buba bwinjiye mu mitekerereze, mu ntekerezo no mu gupanga, ariko umuntu yabyita mu mvugo y'iki gihe. Tugiye kubaha ubwigenge, tuzamura ibendera, ariko kubera ko dushaka kugira ngo tubafashe mwikize bariya bene wanyu, dusigarane namwe, ariko ubwigenge tudekarare ko bubayeho. Ntabwo rero waba avuga ngo urigenga nk'igihugu
ari ukuyobora mu gisirikare, apanga uko igisirikare kirinda umutekano w'igihugu, ari ugupanga mu rwego rwa strategy, atanaguhaye n'ubushobozi mu gihe yari ari aho ngaho kugira ngo ugire bwa buhanga bushobora kugira abaganga, ushobora kugira ibitaro bihagije, ushobora kugira amashuri ahagije. Mu bindi bihugu aho ubukoroni bwabaye n'ubwo butari bwiza nk'ubukoroni, ariko hari ibyo bagiye basigira by'ibikorwa remezo bituma bashobora no kuba bakwirwanaho. Rero ahangaha mu Rwanda ntabwo nabyita amahirwe, byarabaye tubifata nk'amateka, ariko u Rwanda rwabonye independence ruvanwa mu bihugu bikoronijwe, ariko mu buryo bw'ukuri ntabwo byari amahirwe ku banyarwanda. Kandi ku banyarwanda ntabwo bivuga abanyarwanda bamwe ngo abandi batabigiramo amahirwe. Niyo mpamvu uyu munsi wenda turaza kubigeraho, ubwigenge nyabwo tubifite kubera ko twibohoye. turabigeraho. Honorable Abdul Karim, kuvuga ko habonetse ababirigi, ni nabo bavugwa, nibo bari bahari muri guverinoma icyo gihe nyuma y'ubwigenge. Hari n'abatabizi kuko batabibayemo. Tuributsa ko hari n'abadukurikiye ari bato cyane, imyaka 59 y'ubwigenge, kandi barurishamo ibibare rikaba rigaragaza ko hafi 60% by'abanyarwanda ubu bari munsi y'imyaka 35. Ibyo barabyumva nk'amateka, nk'amakuru mashya, kumva ko habayeho abaminisitiri b'abazungu. Ariko nanone hari uwavuga ati ariko hari n'abazungu tujya tubona mu myanya hano kandi mu bigo. Ubwo byatandukanira he n'icyo gihe? Mbere y'uko ngera kuri icyo gisubizo, ndashaka n'ibyo Honorable Gatabazi yavugaga. Twagize ibyago, nta mahirwe yaje kuza nyuma ejo bundi muri za 1994. Mu gihe ibindi bihugu bya Afurika byari bifite abaperezida bavuga bati, urugero nka Zambia ejo bundi mwarabyumvise, uriya musaza amaze gutabaruka Kaunda, we yaravuze ati Zambia kubona ubwigenge, Zimbabwe itabufite, Malawi itabufite, Tanzania itabufite, ubwigenge ndumva ntacyo bwabutumariye. Aravuga ikindi gihugu, ntabwo avuga bene gihugu. Nyerere nawe bagiye kumuha ubwigenge, burya bwakereweho umwaka umwe. Ati Kenya itabufite, Uganda itabufite, u Rwanda rudafite ubwigenge, ngewe bumariye iki? Ubwigenge bukwiriye kuba bwa Afurika yose tukajyanira hamwe. Hano iwacu hari abagabo bitwa ba Kayibanda n'aba Yosefu Gitera n'abandi bo barimo kuvuga toya, ubwo bwigenge twebwe nta nubwo dushaka, ahubwo nimuduha akanya gusa abatutsi tubice, muduha umwanya, ingoma niko bayita ingoma ya Gihake tuyikureho. Bafata abatutsi ko ari bo bakoroni, ababirigi bo ari bo nshuti yabo. Urumva ko ibyo atari ibyago. Abandi bararwanira ko Afurika yose ibona ubwigenge, uyu nguyu we arimo kurwanira ko ubwo bwigenge nta nubwo nshaka, ngiye ndishakira gusa aba bantu ko bamvira ahangaha, abaturanyi b'abavandimwe bavuga ururimi rumwe. Urumva rero ko byari ibyago. Tugarutse rero kuri icyo kibazo, nibyo koko ntacyo muragisubiza cyo wavuga ati ko tukibona se n'ubundi gihugu hari abazungu nibyo bari mu myanya runaka. Ariko ndashaka kubanza kumva nta opportunité n'imwe abanyarwanda bari bafite kirya gihe wenda ngo ibe yarabaciye mu myanya y'intoki. Yari ihari nyine cyane. Burya iyo parme hutu ireka ibintu by'ubwoko, aprosome ikareka ibintu by'ubwoko, raderi nayo ikareka imitekerereze yari ifite itari myiza muri icyo gihe, bagafatanya bose bakajyana bavuga bati turashaka ubwigenge. Niba hari n'ibibazo mu gihugu, sivuze ko u Rwanda rwari igihugu kidafite ibibazo hagati mu baturage, mu buyobozi no mu bindi, ariko tubanze dukureho uyu mugabo waje akatwunamira akadukandagira twese, kuko bose yari yabarakandagiye, atuvira ahangaha ubundi twicare hasi tukemura ibibazo byacu. Iyo opportunity niyo batakaje. Uwo mwanya Kayibanda, Gitera n'abari abandi bari muri raderi, uwo mwanya barawutakaje mu kuri. Iyo bawukoresha neza bagafatanya na inariyo yari na national yahuzaga abanyarwanda bose, tubona ubwigenge, ibindi kandi n'ibibazo ubundi bari batangiye no kubikemura. Ntawe wanze ko hari akarengane icyo gihe mu Rwanda, haba mu rwego rw'ubuyobozi, haba mu rwego rw'ubukungu no mu bundi buryo, ariko ubutegetsi bwari butangiye kugenda bubikemura. Bunavuga ati nimuze tujye hamwe twikize uriya munyamahanga udushikamiye,
hanyuma ibibazo byacu dukomeze kubikemura dushyize hamwe. none bariya rero baranga bakomeza no kwanga n'ubu baracyanze, ntugire ngo bararangiye burungu, baracyariho abuzukuru babo barakinangiye n'ubu ngubu. ubwo bumwe tuvuga ntibabushaka. ukunda kujya usoma cyane, nkunda kubona uri kugaragaza ibyo baba wasomye mu bushakashatsi, uzanashakashatsi MDR abaparmehutu banditse inyandiko ivuga ko aho kugira ngo bayoborwe n'abatutsi bakwemera bakomeza bakayoborwa n'abazungu, kuko abazungu atari bo biranditse barashiribura mu miryango. nicyo nari ngiye kubaza Gisagara, ariko ntabwo nibagiwe cya kibazo cya kabiri mugomba gusubiza. Gisagara, iyo noneho muri ayo mateka y'imitwe ya politike, kuko turi no ku bwigenge, ubwigenge n'ubw'igihugu birumvikana, ariko imitwe ya politike y'icyo gihe yo yari yigengaga. Ibyo bintu nibo babyiyandikiraga cyangwa barabyandikirwaga? navuga ko imwe mu mitwe ya politike nta itigengaga, kuko icya mbere hari imitwe ya politike yagiye ishingwa bidaturutse ku banyarwanda ubwabo, ahubwo ari abakoloni bababwiye bati mwishyire hamwe mushinge umutwe wa politike, bagamije ko mu gihe habaho ndetse no gutanga ubwigenge, ubwo bwigenge buzashyirwa mu maboko y'abantu bamaze gutegura, bikanumvikana ko abo bantu umutwe wa politiki wagiyeho mu by'ukuri utagamije kureba inyungu za bene igihugu, ahubwo wabaza nk'aho utegereje kuzakorera mu kwaha. Ariko nta bazungu tubona muri iyo mitwe ya politiki icyo gihe bayirimo nk'abamambure. Ntabwo bayirimo nk'abamambure, ariko ntitwakwirengagiza ko mu mateka bacaga inyuma, akaba aribo bahuza abo bantu kugira ngo bakore umutwe wa politiki, bazi neza, babona neza ko abo bantu bamara gushyiraho iyo mitwe ya politiki nk'iyo ngiyo navuga ivutse bidaturutse ku bushake bwa bene igihugu, bazakomeza kubakoreramo, kuko ibyo byose mukoloni we ntabwo yifuzaga ko ava mu gihugu, yifuzaga ko akigumamo, ariko akabona ko wenda yotswe igitutu n'icyo kintu cyo ko habaho ubwigenge. Akavuga rero ati aho kugira ngo ubwo bwigenge bushyirwe mu maboko bw'abantu kuko babuharanira kandi bashaka ubwigenge, reka dutegure abantu bagiye mu mitwe ya politiki, hanyuma abo bantu dushyize mu mitwe ya politiki tuzakomeza tubakoreremo. Icyo gihe rero ubwigenge buza kuboneka, biruhanyije cyangwa bitaruhanyije, sinzi mwebwe uko mubibona. Ntabwo ubwigenge bw'u Rwanda ntabwo bwaruhanyije icyo gihe, kuko icya mbere icyo parmehutu yashakaga ari nacyo ababirigi bashakaga mu kuri cyarabaye. Bakora kudeta y'Igitarama, bakuraho ingoma ya cyami, bashyira imbere ubwoko, hanyuma rero ababirigi igihe kigeze barababwira bati noneho ngubwo ubwigenge. Babuhereza umuntu utabuzi, babuhereza umuntu utabukunda, babuhereza umuntu utabukeneye. Urumva yuko ni kimwe n'uko wafata umwana ukiri muto ukamuhereza amafaranga nka miliyoni, ukamubwira ngo ngaho ugenda wirwarize. Umwana hari ubwo yafata izo noti akanazicagagura kubera yuko atazi agaciro kazo. N'abariya rero ntabwo bari bazi agaciro ka independence, ntabwo bari bazi agaciro k'ubwigenge, kuko batigeze babushaka, batigeze banabwifuza. Icyo bashakaga ni uko ingoma ya cyami ivaho, ni uko bashakaga ko abatutsi bapfa bakanabirukana no mu gihugu, barabikoze. Nuko rero nk'uko bari babyumvikanye n'ababirigi, ababirigi rero muri abana beza, reka dukorane noneho n'ibisigaye. Ku buryo bitari kooperasiyo kubona abazungu icyo gihe muri guverinoma, ntibyari ukubaherekeza, ntibyari simbizi murajya kuko n'ubundi ubu turaganira, ariko ubufatanye bw'ibihugu buhari, abantu bakibona abo bera, abo bazungu mu mirimo inyuranye, kandi noneho bikitwa kooperasiyo. Icyo gihe kuki birimo gushaka kuba ikibazo? Banza wibuke yuko ababirigi batashakaga kuva kuri buno butaka. Uyu wari umurima wabo bitomboreye, banabonye batarwaniye mu kuri kubera yuko ari kiriya gice cyari umuryango w'abibumbye cyabubahaye. Rudahigwa na bagenzi be baratinyuka, barabwira bati ariko igihe cyanyu cyari kigeze cy'uko mutuvira ku butaka tugakora gahunda zacu uko tubyumva, uko tubishaka nk'abanyarwanda, tukigenera aho tugana. Yari yatinyutse cyane
kuba rero yarabikoze ibyo ngibyo nibwo bahise bahinduka baravuga bati aha burya bwose naho ugeze utekereza nabi kuri bo byari gutekereza nabi, reka tujye kuri aba ngaba rero twifatanyirize nabo. Ntabwo bashaka kuva kuri buno butaka. Kooperasiyo ubundi iba hagati y'ibihugu byombi, binareshya ubundi biba bigomba kuba bireshya. Simvuze kuba bireshya mu bukire ariko bireshya mu bwigenge, nk'uko urabibona kuriya u Rwanda ruvuga ruti kubana n'ibihugu byose by'amahanga mu bwubahane. Iyo niyo kooperasiyo mu kuri ya nyayo. Iyari iriho rero icyo gihe cya Kayibanda na bariya Ababiligi ntabwo ari uko ngo rimeze. Ababiligi bari bagitegeka, ntabwo ari ukuvuga ngo ni uguherekeza gusa, ahubwo bari bagitegeka. Nubwo Kayibanda ari we wasinyaga, nubwo mu nzego kanaka ari bo basinyaga, ariko Ababiligi ari bo bagitegeka. Icyo bashatse ari cyo kiba, icyo badashatse kitaba. Nta mahitamo Kayibanda yari afite kuvuga ngo ngende. Buriya Barore, nk'Abanyafurika hari n'ikintu dukwiye no kunatekereza kurushaho. Ntabwo twagomba kwigenga ngo banatugenere uburyo tugomba kwigengamo. Ububiligi buracyafite ingoma ya cyami, ariko buradutegeka ngo cyami niveho hajyeho repubulika, nibwo muramwigenze. Washoboraga no kwigenga hari ingoma ya cyami. Ni igihugu cy'u Rwanda, niko cyagennye uko kigomba kubaho. Usanze ubuyobozi buhari bwubatse neza, abaturage bemera bumva, bufite system na structure zikora neza, bufite uko burinda umutekano wabwo, burwana bukagura igihugu cyabwo, bufite ubukungu. Icyo twari dukeneye icyo gihe ni ubumenyi, tekinoloji, siyansi na tekinoloji tutari dufite wenda ishobora kwiyongera kuba Abanyafurika n'Abanyarwanda bari bafite. Ni ukugira ububanyi n'amahanga, tukagira exposure, tukashobora kugenda tukabona ibyo hirya no hino, tukabizana byunganira bya bindi twari dusanzwe turimo. Ariko gusanga abantu bubatse ubuyobozi bwabo bukomeye, babwibonamo, babwumva kimwe, bufite ukuntu bukemura ibibazo byabwo, ukumva ko kugira ngo bigenga ari uko ubaho, ko bigenga nuko bazabaho, no gusuzugura abantu. Nge niko mbibona. Buriya nubwo abantu bajya bavuga ngo za repubulika n'iki, mbona no gusuzugura abantu. Umuntu yagusanga uri mu iwawe ufite uko wicara, bati wicara nabi, kandi wowe wicara uzi ko wicara neza, uryama nabi, ashobora kuvuga ko hari umutekano muke kubera ikintu gishobora kuguhungabanya. Ariko gufata ubuyobozi bwari buriho bwubatse neza, bufite uko bugera ku baturage, bukemura ibibazo byabwo, bafite uko banakundana, ko banabanye, ko baremerana, ko baremera abakene, wabongereramo ubushobozi, ukongeramo tekinoloji n'ibindi, ariko utaje kubabwira ngo kugira ngo mwite ko mwigenze nuko mugomba kuba meze gutya. Kandi amateka agaragaza ko batanze umwanya wo gukoresha ibyo bise referendum icyo gihe. Ariko ntabwo bagomba gutanga umwanya. Ariko reka kubaza, umuntu aguha umwanya, ibyo nabyo ngo byaba byarabaye. Umuntu aguha umwanya mu byawe gute? Ubu naba mfite amafaranga yanjye, ukaza kumbwira ngo uyu munsi ugomba kurya ijana, ejo ugomba kurya ijana, ugomba kugura umwenda ukagura. Ntabwo igihugu cyari igihugu. Ibyo byose bakoraga, nubwo rimwe na rimwe birangira bikitwa ko ni inkubiri yariho y'ubukoloni, ariko bari bazanywe n'iki bundi? Icyo bari bazanye ni ugucukura amabuye y'agaciro, ni ugushaka ubukungu, ni ukugira impaya nini cyane bakayobora isi. Ntabwo bari bazanywe n'ubuntu bwiza. Iyo bazana n'ubuntu bwiza, aricyo warubajije Muzehe Abdul Karim, niho muganira mukavuga dukeneye iki, ni mukiduhe. Uyu munsi bavuze ngo tubona abazungu n'ubundi bazahoraho, natwe tujya iwabo. Ntabwo twavuga n'ubwigenge burya ntabwo tuba tuvuga abazungu, tuba tuvuga abadukolonije nyirizina. Ndetse nta nubwo tuvuga uyu munsi bakomoka mu Bubiligi b'abana cyangwa abandi bafite ishoramari bashobora gukora hano mu gihugu. Tuvuga bari bafite iyo mitekerereze icyo gihe. Abazungu uyu munsi ni abavandimwe wacu, ni bene wacu, ni abantu, ni inyokomuntu. Turakorana, tuzakomeza gukorana. Ariko umuzungu uza hano uyu munsi aza yapiganiye isoko, aza aje gushora imari yaciye muri RDB, yasabye ibyangombwa muri immigration, yabonye visa. Ntabwo ari babandi bazaga akagwa ku kibuga cy'indege, uwo udashobora kugwa ku kibuga cy'iwabo. Uyu munsi araza kubera ko afite ikimuzanye, arakora report, natabikora neza arasubira iwabo, araza gushora imari. Naza gushora imari hano, ntabwo ari buvuge ngo ngende ndicara kuri Foko no kuri bisi n'imbwa zanjye ntaho ni muri buze kuhicara. Ibyo byari ubukoloni. Uyu munsi umuzungu uza hano, aza hano
mu bwubahane, mu bufatanye, mu bwuzuzanye, afite icyo ashaka aha ngaha tumukeneyeho. Iyo atagikoze neza turamubwira ati ntabwo uri gukora neza, nibwo bwigenge nyabwo. Naho abazungu bazahora baza, tuzajya iwabo, kandi tugomba no gufatanya, tugomba no gukorana rwose n'abanyarwanda. Nibajya bavuga ku bintu bimwe na bimwe, hari igihe abantu rimwe na rimwe bashyanuka, akaba yavuga ngo abazungu ni babi. Abazungu ntabwo ari babi. Abazungu ni babi ufite ikibi ashaka kugirira abanyarwanda, ariko umuzungu ukorana natwe ni mwiza. N'umunyarwanda ashobora kuba mubi vis-a-vis n'abariye kubera ko yakoze nabi. Umuzungu naza gushora imari hano, umunyamahanga naza gushora imari hano, hakagira umuntu umutekaho umutwe akamwibera amafaranga, ubu ngubu azaba abaye mubi kuri uwo nguwo. Ariko uyu munsi icyo dushaka kuvuga ni uko icyo gihe bo bazaga bafite ijambo bakubita. Njya nibuka mu mateka twagiye dusoma, umuzungu yabonaga umuturage akoze amakosa akamurambika hariya, akabwira umwana w'umututsi kubita uriya mugabo, ahagaze agakubita ari ugukubita. None bigatuma wa wundi akira urwango kuri uriya, kandi uwakubitishije ari wa wundi uhagaze aho ngaho areberera kugira ngo bikorwe gutyo. Ubwo ari ukubaka urwango hagati y'abanyarwanda, kugira ngo noneho n'ibizavukamo bitazitirirwa abakoroni, ahubwo bizitirirwe abanyarwanda hagati yabo ubwabo. Aha, hari icyo narimbaje mu mwanya kandi sindi bukireke. Mwari muvuze ngo ntibahisemo, ariko nyine hari abantu twicaye hano muri studio ariko hari n'abavuga bati ariko habaye ni nayo mahitamo, abantu basezerera ubwami Igitarama, rukudeta do Gitarama. Ariko wishyira hehe muri urwo rugendo rw'ubwigenge n'amateka no guhitamo? Ariko uzi ko sinzi waramenye ayo makuru, uzi ko buriya amatora yabereye Igitarama, uzi ko bashyizeho bariyeri hariya mu cya kabiri n'ahari, abazaga gutora baje gushyigikira runari n'iki ntibashoboye kugera ku biro by'itora, barabakumiriye mu cya kabiri hariya Abdulkarim Ziziriho barabakumiriye. Nta kudeta yabayeho, nta byabaye, ahubwo abo bashakaga amajwi bashakaga bageze mu biro by'itora baratora, abandi baza gutora ibindi bakumira gutora, birangira byiswe ko nyine repubulika nako bahisemo repubulika. Icya mbere unibuke ko bijya kuba, urabona ko byabaye muri 1961. Ububirigi bwari bumaze kohereza ahangaha Koloneli Logiste ngo mu Rwanda hari imvururu, rugomba gutegekwa rero n'umusirikare ava iyo ngiyo za Kongo, bamwohereza ahangaha. Akorana neza cyane, ariko n'abakayibanda, abantu ba Parimehutu n'aba Prosoma. Runari akajya yishyira ku ruhande, ntabwo yakoranaga n'umwami neza nk'uko bigomba, kandi ariwe wari nyiri igihugu. Yes, icyo ni kimwe. Icya kabiri, bajya gukora iyo kudeta y'Igitarama, gahunda ubundi bari batangarije abantu yari yo kujya kwiga ku bibazo bimwe na bimwe biri mu gihugu. Bahageze Kayibanda na Bambonyumutwa, kubera yuko bari bamaze gutegura uburyo bwabo bw'uko bagiye gukuraho ubwami, bahita batangaza ko bakuyeho ubwami. Ariko ubundi siyo gahunda, bamwe mu bari mu nama bari bajemo, ndetse na Gitera Yosefu Nyirizina nawe ubwe yaturutse ifiyo ngiyo za Butare, baza bavuza ingoma, yumva ko we ashobora kuba ari ugiye gusimbura umwami w'Umututsi, hakazaho umwami w'Umuhutu. Nuko nguko abantu baje, ntabwo baje bafite amutse bavuza ingoma. Gitera ingoma azi ko agiye kuba umwami. Ageze Igitarama rero basanga abandi hari amayeri yandi bari bapanze, imvugo zari zirimo zirahinduka, bati dukurikije uko tungana gutya, uko twaje muri iyi nama, nta ngoma ya cyami ikiri mu Rwanda. Ababirigi babihagarariye bahari, bari bazi niyo gahunda neza cyane, kandi bayigiyeho inama bakayibanda. Nta bwigenge buraba. Uzasoma igitabo La Révolution Assistée, ubanza ari cya Logiste uwo nguwo, yanditse ko iyi revolution yafashijwe kugira ngo ibe revolution, nibo banayita revolution
nawe arayita revolisiyo n'aba parimehutu niko bayita, ariko ku bandi ntabwo ari revolisiyo kuko urakorera nde revolisiyo ahangaha. Hari ubwicanyi, yari jenoside bakoreraga abatutsi icyo gihe. Barayishyigikiye rero ababiligi, we nk'uwari uhagarariye ababiligi mu Rwanda, bafatanyije n'abo bantu bose ndetse n'aba perode na kiliziya gatolika muri rusange. Ubwigenge bumaze kuboneka, kimwe mu bitarahise bikomeza ni imitwe ya politiki. Mu nkunduro yo kubuharanira ni myinshi, ntabwo abadukurikiye bazi niba yaranabonye n'uburyo bwo kugeza ku baturage ibyari muri manifesto yabo, ibyo bemeraga, ibyo bumvaga baharanira. Icyo gihe babonye uburyo bwo kugera ku baturage. Gisagara, babonaga uburyo bwo kujya gusobanura imigabo n'imigambi yabo. Navuga ko babigeragaho, hari aho bahuraga n'abaturage batandukanye. Gusa icyo navuga ni uko iyo mitwe ya politike imaze kuvuka siko yose yakomeje gukora. Bigeze muri 1963 Parmehutu yafashe ubutegetsi, icyo yakoze ni ukurwanya indi mitwe ya politike, navuga ko yafataga nka mukeba wayo, ku buryo Parmehutu guhera muri 1963 kugera muri 1973 ari nabwo ubutegetsi bwa Kayibanda bwakuweho n'ubwa Habyarimana. Parmehutu niyo yonyine yari ishyaka navuga ko ari rukumbi, kandi akaba ari nayo shyaka navuga ry'igihugu. Indi mitwe ya politike yindi yose yari yaramaze kuyisenya. Mutekereza ko icyo gihe cy'umutwe umwe rukumbi abantu bahombye iki? Iyo mubisesengura mwebwe noneho mubigereranya no kugira imitwe myinshi ya politike. Murakoze, mbona ari igihombo gikomeye, kuko ubundi guha urubuga imitwe ya politike myinshi mu gihugu igakora bifasha abantu batandukanye babarirwa muri iyo mitwe ya politike kuba batanga ibitekerezo byafasha kugira ngo hubakwe igihugu. Gufata rero umutwe wa politike umwe akaba ari wo uyobora igihugu, akaba ari wo ugena ibigomba gukorwa, usanga atari byiza, kuko birumvikana ko uba waheje ibindi bitekerezo bishobora guturuka mu bandi bice by'Abanyarwanda cyangwa baturuka mu mitwe ya politiki. Kandi ubusanzwe abantu bene igihugu bose bakwiye gusenyera umugozi umwe, bagashyira hamwe ibitekerezo biganisha ku neza ya bene igihugu. Cyane cyane uwo mutwe noneho ushingiye no ku bwoko. Iyo aba ari umutwe nibura uri ku rwego rw'igihugu, wemera abanyarwanda bose ko ari abanyarwanda, wemera abanyarwanda bose ko ibitekerezo byabo bifite aho byanyura, ariko kuza ari umutwe urengera igice kimwe cy'abenegihugu, abandi bakaba banzi, urumva ko cyari igihombo gikomeye cyane mu kuri. Ariko se iyo mitwe yindi ya politike yaje kuzimite, barabyanditse bati hagiyeho ishyaka rimwe nk'uko Habyarimana yabyanditse akerura Kayibanda, Repubulika ya mbere. Ukuntu byagenze hari ukuntu bashyize hamwe bagana nyine kuri biriya byo muri 59, 60, 61, Aprosoma na Parmehutu byageze aho umujyi wari umwe, inzira yari imwe. Raderi nayo isa nayo bashyigikiye ku ruhande rumwe, ndetse bazi ko bagiye kubona nabo imyanya ikomeye. Ubwigenge bubonetse muri 1962, 1963 yagiye kugera, Aprosoma yasenyukiye muri MDR Parmehutu, Raderi yasenyutse burundu ubwayo, nuko urunariyo yararwanywagwa, nta kuntu yari kwemerwa muri kino gihugu. N'abayiyoboraga bari bamaze kwirukanwa mu gihugu, abenshi bamaze no kwicwa, ndetse n'abari basigaye mu gihugu bakeya. Ujya wumva abantu biciwe hariya Inyamagumba hariya muri 1963 b'Abarunari, abari basigaye bakeya n'icyo gihe babamaze. Urumva rero ko nuko Parmehutu yasigaye. Mbese ibyo mu mitekerereze ya Giparmehutu, ibyo ngibyo babyita ubwenge. Ababyise ubwenge. Reka tujyane mudufashe, ariko abakuru muri Parmehutu, abayobozi bayo bavuga bati ariko nitugera imbere gusa turaza kubibeta gatoya, ubundi mumenye iyo mugana. Niyo yari politiki yabo.
ni nako niyo basobanura iyo bashaka kwerekana ko ngo nabo bashakaga ubwigenge hari ubwo banyuze bakavuga ati ngo n'abazungu nabo burya twarabakinnye. Nicyo gituma ubona mu ndirimbo zabo z'abanyuramatwi bamaze kugera hariya ku butegetsi zatangiye kujya zivuga Ababiligi nabi kandi bicaranye mu ntebe hariya muri za minisiteri n'ahandi no mu ngabo. Babyita ko ari ubwenge rero ubwo ngubwo bwo kubeshyana. Yego, babyise ubwenge, ariko ubwo ubwenge muri politike se hari n'abagiye bavuga ngo ni amacenga. Icyo gihe wenda babyitaga ubwenge, igihe kizawugera babyita amacenga, igihe kizawugera babyita gukina iyo mu kirere. Iyo revolisiyo ku bwenge muri politike, ariko muri ubwo buryo burabujijwe. Honorable Gatabazi, ubwenge buhuza ni uko bwaba bumeze kose, ubwenge buhuza abantu budaheza bwo bwaba ubwenge. Ariko ubwenge bugamije kugira nabi, kugirira nabi umuntu mu gihe kiri imbere umunsi ukamuhenda ubwenge umwereka ko uri kumugirira neza, ntabwo ari ubwenge mu buryo nyabwo twemera, ahubwo ni n'ubugome bucecetse. Uwo mwambaro w'ubwenge ariko bw'amayeri bwo kuvuga ngo ningera imbere ndamuheza, uwo mwambaro abanyapolitiki bawambaye igihe kitari gito, ndetse abaturage bakavuga ngo politike, bavuga turiya n'umunyapolitike, abantu mwitonde buriya aravuga A atekereza B. Uwo mwambaro abanyapolitike sinzi niba ari hano mu Rwanda gusa, sinzi niba ari n'ahandi, ariko bazawukuramo ryari? Kubanza hari abaturage bakiwubona gutyo Gisagara. Murakoze. Abafata umwuga wa politike muri ubwo buryo ko wenda ari umwuga navuga w'amacabiranya wo kubeshya, ntekereza ko atari byo. Ubundi umunyapolitike ni umuntu uharanira ineza y'abenegihugu. Ibyo yakora byose biganisha muri ubwo buryo tuvuga bw'amacabiranya, ntekereza ko ngo nta nubwo umuntu yagombye kuvuga ko ari umunyapolitike nyawe, kuko ubundi umunyapolitike ni wa muntu ushyira imbere inyungu z'abaturage, uharanira ukuri. Uwageraho mu macenga nk'ayo ngayo atakwiye no guhabwa iryo zina ry'umunyapolitike. Byarabaye n'ahandi wenda hari ahantu, ni nacyo ntabwo ari mu Rwanda honyine, n'ahandi hari ahantu abantu bagenda bakora ibintu nk'ibyo ngibyo, ugasanga nyine politike igize izina ribi, kandi mu kuri politike ntabwo yakagombye kugira izina ribi. Ariko muri RPF mu Rwanda ubu ngubu turimo, imvugo niyo ngiro, kandi ntabwo tubyizwe none, ahubwo ni ibintu byabayeho. Buriya hari abantu RPF yabanye nabo, imaze kumenyana nabo iriya mu mishyikirano ya Arusha, imaze kumenyana nabo mu biganiro bitandukanye, ba PSD, ba PL, ba PDI, ba IDPR, ba PDC n'abandi. Jenoside irimo gukorwa, yagiye n'abatabara bamwe na bamwe bayobozi babo yashoboye kugeraho, yabonaga bahari ikabazana, ndetse ibashyira ahantu heza hariya, bakajya basaba tukora iki twebwe, natwe umusanzu wacu waba uwuhe? Mu gihe Twagiramungu icyo gihe we yari avuga ngo arananiwe, ari iyo ngiyo arimo kurya ifiriti n'abazungu. Hanyuma jenoside imaze guhagarikwa, FPR muri wa mutima wo kuvuga iti hari abantu twaganiriye, abantu dusangiye ijambo, irabahamagara, nimuze twongere tuganire, dore igihugu aho kiri, muri wa mwobo muremure MRND na CDR n'abandi basize na ZAP Hutu Power bamaze kujugunya mu Rwanda, nimuze turebere hamwe uburyo turukura hari. Amashyaka araza rero, ariko uretse imitwe ibice bimwe byabo bya power byo byagombaga kujyana n'abandi iyo ngiyo muri power zabo, ariko abasigaye ari bazima yarabahamagaye. Kandi kugeza n'uyu munsi umubano uracyari wose, kuko duhuriye ku gitekerezo kimwe n'u Rwanda. N'u Rwanda rutemba amata n'ubuki ngo twabitangiye. Hanyuma ariko ku
kuko turi mu rugendo rw'ubwigenge, ayo mateka y'urugendo rw'ubwigenge uko bwabonetse uko bwakoreshejwe ntituri bubirengeho tudafashe icyiswe repubulika ya mbere uko yabukoresheje bukiri na bushya. Barabuyihaye nk'uko mwabivuze muti byababereye nko kubaha inota ariko batazi agaciro kazo. Ibintu mubona byerekana ko batamenye koko icyo bagakoresheje ubwigenge n'iki, Honorable Gatabazi? Yenda murebeye uyu munsi uri minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu, reka turebe mu mitegekere y'igihugu icyo gihe. Abazungu bagiye, abanyarwanda igice kimwe, abatutsi birukanywe, ibyabo byariwe, ariko noneho mu miyoborere hakurikiyeho iki? Ntekereza ko iyo baza kuba bafite bwa bwenge wigeze kuvuga bavuga ko bari bafite, icya mbere bagomba gukora cyari cyo guhuza abanyarwanda. Twashakaga ubutegetsi, yego hari ababiguyemo, hari abatakaje ibyabo, abakoloni turabikirije baragiye, ariko nimuze dufatanye. Iryo jambo nimuze dufatanye niryo ryabuze cyane, byashoboraga gukemura ibibazo byose. Bashoboraga kujya mu buhungiro bagashishikariza abantu gutaha bakabafasha. Nta ryabayeho. Ahubwo se abaje bo byagenze bite? Abicwaga barishwe, abazaga bitwa ko baje gutera, abakurikiragaho no mu buhungiro ndetse banabakurikiranaga. So rero icyo kintu kitabayeho cyo kuvuga ngo abazungu baragiye, wenda dukumanye muri guverinoma ariko dufite ubwigenge, ariko nimuze. Iryo jambo ntabwo ryabayeho. Niba hari abo baba barisobye, ndaribaza Abdulkarim, ntabwo ryabayeho. Ntabwo habayeho uwo mwanya wo kuvuga ngo nimuze. Ngira ngo nibuka umugabo umwe, niba bari barayagwiza cyangwa se Matayo, bavuga ngo bazashyiraho guverinoma nziza y'abahutu. Urabyumva, urabyibuka kuri stade. Ibyo ni ibya nyuma ahangaha vuba. Ariko icyo gihe iyo bashobora gutsinda iyo independence bakayibona, bagize gutwara referendum itabaye, kwa kundi nababwiraga bateza abandi bagatora bonyine, bagira kugira kudeta itari iriyo, bagamije kwikiza abatutsi no kwikiza umwami ndetse no guha umwanya abazungu, abakoloni. Ariko noneho barangije maze kubona ubuyobozi icyo gihe, ntibashobora guhamagara umuryango nyarwanda, nimuze tukemura ibibazo byacu. Ubwo abakoloni barangije akazi kabo, reka natwe dukora akazi kacu duhuza abanyarwanda. Ntacyo bakoze. Kudakora ayo niyo mahirwe bari bafite ya nyuma. Ko bitarakozwe ku bwa Kayibanda, ku bwa Emerende ntibikunde, cyari gisigaye kwari ukugira ngo dushake independence nyayo, ariyo kubohora u Rwanda. Nimuze ntayabayeho, Muzehe Abdulkarim? Ahubwo ni mugende niyo yabaye, kuko bakomeje kugenda bakura abanyarwanda, abatutsi reka tubivuge neza, mu bice bavukiyemo, mu bice Imana yabaremeyemo, bakagenda babajyana mu bice bindi byo mu Bugesera cyane cyane, bakabajugunyayo. Nicyo cyakozwe icyo gihe. Uwageragezaga gushaka guhunguka, kugeza n'ejo bundi ngira ngo Habyarimana yabivuze neza ku mugaragaro ko igihugu cyuzuye, ikirahure cyuzuye. Ariko na Kayibanda we yatangaga uruhushya, kuko uwambukaga umupaka gusa akava mu Rwanda, cyangwa uwo bakuye iwe hariya, haba ku Gikongoro, haba ku Gisenyi, haba mu Ruhengeri, haba Byumba, haba hehe, bakamujyana i Nyamata, ibye bahitaga babitanga. Leta ikabifata ubwayo, cyangwa se bakabihereza abakoze neza, abakoze akazi ko gukora neza. Ubwo n'umuparmehutu wari washoboye kwica abatutsi benshi, washoboye kutwikira benshi, wabaye umuhanga mu politike yo gucyura impunzi yabayeho nyuma yo kuvuga ngo abazungu babaye boroheje. Nta politiki yo kuvuga ngo aba bantu bahunze bagaruka gute ntayabayeho. Iyi nta muntu wabitekerezaga, byigeze kuvugwaho gatoya cyane, ariko hanyuma biba imvugo gusa, birangirira aho ngaho. Ariko mu mikorere, n'uwageragezaga guhunguka bahitaga bamubara mu nyenzi, bagahita bamujyana gufungirwa hariya muri za 1930 cyangwa mu Ruhengeri muri prison yitwaga Special.
yari sipesiyali yo mu Ruhengeri yo gufungiramo nyine abantu bo bitaga ko ari abagome, ari abanzi b'igihugu. Wagaruka gusa ugahita ujya iyo ngiyo. Ariko se reba n'inyandiko zari zihari. N'uri mu Rwanda Umututsi icyo gihe yafatwaga nk'umuntu wo mu rwego rwa gatatu gutya, udashobora kubona uburenganzira. Habanje bande? Abahutu nibo namba 1, Abahutu nibo namba ya 2, hanyuma wenda Umututsi akaza ku rwego rwa gatatu. Uri mu Rwanda rero niyo yashaka kujya mu mahanga n'urugero, ashaka laissez-passer cyangwa pasiporo, ajye kureba inshuti Uganda, ajye i Burundi, ajye Tanzania, ajye muri Congo cyangwa ahandi, ntabwo prefe yahitaga guha iyo laissez-passer atabanje kubaza inzego z'umutekano, ese uyu Gatabazi ko yujuje impapuro asaba kujya, murabona kwiriye kuruhabwa? Oya, turabona tumukeka amababa, cyangwa turabona ntacyo atwaye ashobora kuruhabwa. Uyu nguyu n'uri mu gihugu imbere ntabwo yemerewe kugenda uko yishakiye. Za bariyeri zuzuye muri komine, kuva muri komine ujya mu yindi hari imipaka mu gihugu imbere. Ugomba laissez-passer yo kuva muri komine yawe, komine Kiyovu wenda yari ahanga muri za komine za Kigali, uva muri komine Kiyovu ujya muri komine Gikondo, urabona ukuntu zegeranye, bikagusaba yo kugira laissez-passer. Hari bariyeri, ukagombera uruhushya rugendera mu modoka. Ntabwo upfa kugenda gusa mu modoka wishakiye, ugombera feuille de route ikwemera kujya mu modoka, kandi urwo ruhushya nabwo rukabamo ibice bibiri, urwa kumanywa byageze saa 12 rukaba nta gaciro rufite, ugatangira none n'urwa nijoro. Urumva rero uwo nguwo ni umuntu uri mu gihugu ufashwe gutya, yarangiza ngo agiye kugaruka. Bamwe icyo gihe byarebaga bamwe, byarebaga igihugu cyose, ariko wagera kuri bariyeri kubishyira mu bikorwa hari abo byarebaga nabo bitarebaga. Iyo hanyuraga ufite indangamuntu nziza yanditsemo Hutu, indangamuntu yanditsemo Hutu cyangwa Twa cyangwa Tutsi, inziza rero icyo gihe ntiyari yanditsemo Hutu. Iyo hageraga rero byarakoroheraga nyine, watanga udusobanuro 2-3 gusa ukikomereza. Ugeze kuvuga utangiye ikibazo wabajije ko ese abayobozi bw'icyo gihe bwagize amahirwe, bwabonye amahirwe yo gushobora gukemura ibibazo by'Abanyarwanda kugira ngo ibyakurikiyeho byose bitazabaho. Ngira ngo ubivuze ku bwa Kayibanda igihe cye hari ibyasobanuwe, hari bikomeje ku bwa Habyarimana, byo bifite ibimenyetso noneho by'iki gihe n'abantu bayibayemo banariho. Abantu birukanywe muri za 1981-82 bakaza hano za Kibondo, abandi bakajya za Nasho. Ni ibintu byabaye, natwe twari turi bakuru twararebaga. Igihe bazaga bari Abanyarwanda, ndetse nagize n'umugisha wo kujya kubasura Kibondo inshuro zirenze 3, ko harimo abo twari tuzi, ariko harimo n'Abanyarwanda bari barahunze, n'Abahutu bari bagiye gupagasa, bari mu miryango y'Abatutsi nabo batahanye nabo. Icyo gihe yari amahirwe igihugu cyari gihawe yo guheraho, noneho na bya bindi bakoze cyagiye muri 59 byashoboraga no kubabarirwa, ariko umuntu yavuga. Icyo gihe ubona Abanyarwanda baje muri 1981-82 bakabakira, kuko ubutaka bwari buhari, bamwe bari bagifite n'amasambu, ndetse bamwe n'amazu amwe yari yarasigaye yari akinariho, bashoboraga kuza bakajya mu gihugu. Bwari buhari ubutaka bwari buhari, havugwaga ko cyuzuye. Ubu se kizuzura ahubwo igihugu ntabwo Imana yaremye isi ntabwo izuzura. Isi izahora gutya, abantu bamwe bavuka, abandi batambuka, abandi bavuka. Kuvuga ngo igihugu kiruzuye ni bwa buswa, niko umuntu yavuga, muri deliberate niko umuntu yavuga. Icyo gihe rero niba ubyibuka neza, nk'Abanyarwanda abatoya batari bahari icyo gihe, bamenye ngo Abatutsi barirukanwe muri Uganda hari mu mwaka w'1981 82 barirukanwa, baratwikirwa, baricirwa, barapfa.
abasigaye baraza bazanwa mu nkambi, baza Kibondo hariya, abandi bajya za Nasho, babaho nabi. Igihugu kirongera kirabahambira, nimusubireho mwaturutse, igihugu cyaruzuye. Barore ubu koko si amahirwe bari bahawe kugira ngo abanyarwanda najya nkunda kubwira abaturage dusobanura impamvu inkotanyi zateye kugira ngo zibohore u Rwanda. zo turazigeraho. Ayo yari amahirwe yo kugira ngo abantu batahe unabatuze neza, n'abasigaye baze ugende ubatuze neza, ikibazo cyari gihari kiba kirakemutse. Ariko ntabwo ayo mahirwe babyaje umusaruro, kubera kwikunda, kubera inda nini, kuvuga ngo baraje, isambu natwaye, inzu ndimo, inka nariye, izo natwaye mfite. Ubundi haba harimo ubusambo n'inda nini no kwikunda, nicyo cyakunze kuranga ubwo butegetsi icyo gihe. igihe bavuga ko u Rwanda rwuzuye nk'icyo gihe muri za 1982 abanyarwanda bari muri miliyoni zitagera no kuri 5 neza. Ejo bundi Habyarimana ajya gutangariza abantu hariya za Ruwero muri Uganda ngo nimwigumire aho ngaho, u Rwanda rwaruzuye, nimugende mufate ubwenegihugu bw'aho muri hose. Icyo gihe u Rwanda nabwo bwari muri miliyoni 5,500,000. Ejo bundi muri 1994 jenoside ikorerwa abatutsi, abanyarwanda nibwo bari bamageze kuri miliyoni 7.5. Uyu munsi turi hafi 13 kandi turimo turukwiriyemo neza cyane, turanabyara. Nubwo tugomba kubyara abo dushoboye kurera n'abigihugu dushobora kurera, ariko tumaze kwikuba hafi kabiri yabo w'icyo gihe. Kandi umwuka turawuhumeka neza, turahinga, turakora n'indi mirimo, ntawe ubyiga undi mu muhanda iyo tugenda. Nta n'uvuga ngo njye simpumeka neza ko twabaye benshi. Yari ubugome gusa, ironda koko ryabarenze. Yego, imyaka myinshi y'ubwo bwigenge, 62 tuvuze Repubulika ya mbere kugera kuri 73, uvuze muti habaye amakosa, ntibanabwiye abanyarwanda ni mugaruke. 73, 94 Habyarimana ku butegetsi, wati ikirahure kiruzuye, ariko atangira no gushaka abanyarwanda ahandi batuzwa, ahandi ngo batura, ngira muri za Tanzania, muri za Gabo, agomba kuba yaragiyeyo. Sinzi niba hari abagiyeyo badukurikiye bagiye icyo gihe, abagiye Gabo bakeya. Ariko hari ishyaka rimwe kugera muri 91. Gisagara kiriya gihe cy'ishyaka rimwe, ibihugu byinshi byari bifite ishyaka rimwe. Mu ruhande rwa politike yo mu bisesengura musanga igihombo cyariho cyari ikihe, wenda sinzi niba hari n'inyungu mujya mubonayo mwebwe. Ndagaruka muri forumu yanyu, kuko uyu munsi dufite imitwe ya politike 11 yemewe. Murakoze. Dusubiye inyuma gato tukareba ko iyo mitwe ya politike yagiyeho n'uburyo yayoboye, twahera kuri Parme Hutu yabaye ishyaka rimwe guhera muri 1963 kugera muri 1973. Ibya rero biranga wabonaga ari ishyaka rishyira imbere irondakoko, rishyira imbere gutoteza igice kimwe cy'abanyarwanda. Wajya no gusuzuma ukabura indi porogaramu politiki ifatika, usangaga ahubwo wenda porogaramu politiki yagize mbere yari iyo kurwanya imitwe ya politiki bavukiye mu bihe bimwe. Ibyo koko yabigezeho, ariko wasuzuma muri rusange wareba porogaramu ifatika usanga ntayo. Nanone turebye umutwe wa politiki ndavuga MRND yagiyeho guhera muri 75 kugera muri 91, nayo iyo urebye usanga ntacyo yaje ihindura ku byari bisanzwe, ahubwo yaje n'ubundi nayo yubakira ku bintu by'amacakubiri n'irondakoko. Niyo haje iringaniza mu mashuri, usanga kugira ngo igice kimwe cy'abanyarwanda kibona amashuri bigenda bigorana. Igaruka nanone n'ubundi no ku bindi bitandukanye by'amacakubiri. Iyo mitwe ya politiki yabayeho mu gihugu cyacu tubona ari igihombo gikomeye cyane, kuko iyo haza kuba haremewe ko wenda muri ibyo bihe yari umutwe wa politiki umwe uyobora igihugu,
waba ari perezida wa repubulika akaba ari perezida w'ishyaka uko byari bimeze kuri MRND. Habyarimana yari perezida wa MRND akaba na perezida w'igihugu, ibyo babyita ngo perezida fondateri. Ibyo byose ubona ko ari igihombo. Iyo haza kuba harafunguye imitwe ya politiki ikemerwa, birashoboka ko imwe mu mitwe ya politiki yari kubona ibintu mu buryo butandukanye ikanibigaragaza, hakaba hari ibyahinduka bikaganisha mu mpinduka nziza, aho abanyarwanda bose bashyira hamwe bakiyubakira igihugu cyabo. Nsanga rero ari igihombo gikomeye ku bwanjye kuba habaho umutwe wa politiki umwe akaba ari wo uyobora igihugu. Igihombo mu buhe buryo nyine? Igihombo Kayibanda sinzi uko babivuze, ariko Habyarimana bibanza baravuga ngo ni n'ubwato, abantu bari mu bwato, ni nako byari bimeze, ugomba kubambutsa inyanja y'ubukene. Ku bwa Habyarimana bwo bavugaga ko umunyarwanda wese ategetswe kuba muri MRND. Ibyo byonyine murumva ko bivutsa umuntu uburenganzira bwe. Ubundi umuntu agomba kujya mu mutwe wa politiki yihitiyemo uwo ashaka. Kuba uvuka bakakubwira ngo byanga bikunda ugiye muri MRND, ubwabyo ni ukuvutsa uburenganzira abantu. Wavukanaga izina ahubwo nta nubwo bavuga ngo byanga bikunda. Mu cyongereza nibyo bita d'office, obviously. So ni ukuvuga ngo igihe cyo gufata ibyangombwa kigeze, ya myaka yo kujya muri politiki igeze, uvuga ngo umunyarwanda wese bamukorera ikarita ya MRND, ariko agomba no kuyishyura kugira ngo haboneke n'umwe umusanzu, ubishaka utabishaka. Bafite nuko bitwaga icyo gihe, si byo twaje kuganiraho hano. Ariko noneho nicyo navugaga nti igihombo igihugu cyagize icyo gihe nyine ni ikihe yo mu bisesengura mwebwe? Igihombo mbona ni uko iyo mitwe ya politiki yategaga ari umutwe wa politiki wonyine wagiye uganisha igihugu, aha bigera naho MRND na za CDR zigera naho zishyira igihugu mu kaga, zishora muri jenoside yakorewe abatutsi. Nsanga rero icyo gihombo, iyo habaho multipartism cyangwa se kurekura hakabaho imitwe ya politiki myinshi, icyiza cy'imitwe ya politiki myinshi ni uko abantu babona urubuga rwo gutanga ibitekerezo, bakungurana ibitekerezo, bikaba byafasha mu gukemura ibibazo byaba biri mu gihugu. Icyo gihe rero mu gihe imitwe ya politiki yari ku butegetsi yayoboraga, ibyo bibazo ntibyabaga nk'aho bireba, cyangwa niba yaranabibonaga yumvaga ntacyo bitwaye. Ibyo rero ni igihombo gikomeye ku gihugu. Hanyuma ariko tugaruke ku miyoborere, ko ntituri buvuge ubwigenge. Definisiyo ya mbere abantu bahita bagarukaho ni ukuvuga ngo abenegihugu, ubuyobozi bw'abenegihugu mu gihugu cyabo. Repubulika ya mbere twayivuzeho, tugivuga ku kibazo cy'impunzi, tuyivuga no mu kibazo yewe cy'imiyoborere cy'imitegekere yariho, ko n'abazungu bari bakiri muri guverinoma. Ariko muri repubulika yiswe ya kabiri, igihe cya Habyarimana, abazungu ntibabonetse muri guverinoma, keretse niba barakoreraga inyuma y'inyegamo, ariko abantu ntabo babonye. Ariko ntimuvuga ko n'ubundi amakosa atakomeje. Ni ukubera iki? Ni amahitamo y'abanyarwanda mabi cyangwa nanone bakorewemo? Ariko ngira ngo Gisagara yabisobanuye neza. Iyo ushyizeho uburyo Habyarimana yakozemo kudeta, kwari ukugaragariza Kayibanda ko yazanye ibyo yise ubumwe bw'abanyarwanda, ariko ubumwe buri nka slogan, ni amagambo, kuko ubumwe bwagomba gushingira mu guhuza abanyarwanda, bwagomba gushingira mu gushaka abanyarwanda hirya no hino aho bagiye ukabacyura, bwagomba gushingira ku guha abanyarwanda amahirwe angana. Bo babyisiringaniza ariko rigamije ahubwo guheza, iterambere ridaheza. Umuhanda ntujye kwa kanaka kubera ko ari minisitiri. Urumva icyo gihe rero ubwo buyobozi bwe yari afite ntibwatumye haboneka ibitekerezo bishobora kuba byamwunganira mu byo we yari afite. Ubwo ni ukuvuga ngo ni amahirwe yatakaje, ariko arabyita amahirwe, arabyita ibyiza kuri we kubera ko arakora ibyo ashaka uko ashaka, ntawumuvugiramo. Wavuze rero ubwo kuki bitahindutse kuri ubwo butegetsi bw'icyo gihe? Ntabwo byari bushoboke kubera ko bamaze gushyiraho ubutegetsi bwabo,
batangiye guhangana nabo mu majyepfo, bibaye irondakarere, noneho rivuye ku irondakoko bamaze gutunganya neza, hajemo irondakarere, hatangiye guhangana abakiga n'abanyenduga. ubwo nanone hagabanutse amahirwe y'ibitekerezo by'abo banyenduga nabo bakandamijwe, byashobora kunganirana nk'abanyarwanda bakazamukira rimwe. Biza kugera noneho aho no muri aho hitwa ko ari mu bakiga havutsemo akazu, abantu bakeya bafite amahirwe ku gihugu, bagomba gukoresha uko bashaka, bagomba gukandamiza aho bashaka, bagomba guheza aho bashaka. Biza no kuvamo kumuha ibitekerezo by'uko uwakwikiza abatutsi akikiza abanyenduga akikiza, nibwo igihugu cyagira amahoro. Ibyo byazamutse bigana kuri jenoside yakorewe abatutsi. Nibwira ko aricyo bakoresheje, aho kugira ngo babyaze amahirwe bari babonye ibyo kuyobora wenda basimbuye abaparimehutu. Ariko ibyo bazanye byaje kuza kurangiriraho bisigaye mu nzu imwe, muri famiye imwe, mu bantu bakeya bica bagakiza, bagafata ibyemezo ku gihugu uko bashaka, ndetse biza no kumugira inama ko wikirije bariya nibwo washobora gutera imbere, nibwo washobora kugira igihugu ukakiyobora uko ushaka. reka mu kanya sinzi niba hari ubundi mbere yuko dufata akaruhuko mwasoza iryo jambo. emerende na parimehutu biratandukanye. Ubundi parimehutu ivuka Habyarimana bari bakuru, ni nawe musirikare wa mbere winjiye mu gisirikare cy'u Rwanda aho ngaho muri 1960 narimo kuzamuka. Ari MDR ifite ibintu mu ntoki ifatanyije n'Ababiligi, ayikuriramo rero arayikorera kugeza igihe yakoze kudeta yo gukuraho Kayibanda. Igihe yazanaga ishyaka rye muri 1975, we nabo bafatanyije mu magambo biyandikiye ari mu nyandiko yabo ishyiraho emerende, bavuga ko bashingiye ku byiza babonye muri revolisiyo muri 1959. Iyo revolisiyo yo bita revolisiyo muri 1959, iyo niwo mutima wa parimehutu. Urumva rero ko emerende yari yubakiye kuri icyo ngicyo. Si icyo cyonyine, kubera umutima mubi wenda arafite Kayibanda, ko na Kayibanda nawe buriya hari ibintu yatangiye kubakorera bariya basirikare bo mu majyaruguru cyane cyane, bitari kubashimisha kuko yaragiye kubakura mu gisirikare, ndetse yari yanabitangiye bamukorera kudeta. Kuba ariyo mpamvu ari na rwa rwobo bavuga ngo u Rwanda rwari rugiye kugwamo, nibo bari barucukuye, ni nabo bari bagiye kurwigushamo bona Kayibanda wabo. Hanyuma icyabaye rero icyo gihe, Habyarimana yishe Kayibanda muri buriya buryo buzwi, yica n'abanyapolitiki ba Gitarama, niko baje kwitwa mu binyamakuru, niko baje kwitwa mu banditse ibitabo. Abanyapolitiki bigeze hagati, yagiye abura amajwi yo mu majyepfo y'u Rwanda, Gitarama cyane cyane, Gikongoro, abantu ntibamukunde neza, ibice bimwe bizakibuye n'ibindi, kubera ko yagiye abicira abantu. Aza gukora ikintu ushobora kwita ko yashatse gukosora kugira ngo noneho agarure abahutu bose babe hamwe. Akora compensation, yaje kwishyura imiryango y'abariya ba parimehutu yishe, y'abariya abanyapolitiki b'abanyagitarama nuko babise, yaje kubishyura. Arangije abari mu kato bari barashyizwemo na Kayibanda nka Bambonye umutwa, babandi bari barateshejwe umurongo, agenda abagarura buhoro buhoro mu butegetsi. Mbonye umutwa ashingwa ibintu by'imidari n'ibindi ngibyo. Kayibanda nubwo yari yarapfuye, ahabwa ikibuga cy'indege cya Kigali, urubuga ku izina rivuyeho ejo bundi. Nuko rero disikuru zisubira hahandi nanone zatangiriye muri 1959. Igivuzwe cyose mu Rwanda dushingiye kuri revolisiyo 1959 ni byiza yaduhaye. Urumva rero ko byari bimwe mu kuri, nta cyari gihindutse. ni umuntu wahinduye umwambaro gusa, n'uwari uhinduye umwambaro gusa. Niko abasesenguzi turi kumwe babivuze bati, muri urwo rugendo rw'iyo myaka abazungu barekuye bagiye, ariko n'abanyarwanda bakoresheje nabi ndetse bapfushije ubusa amahirwe, ahubwo bamwe muri bo bakomeza kurworeka. Hazabaho rero kwibohora, kuze gute, gukorwe gute,
uruhare rw'imitwe ya politike ruba uruhe nyuma yo kwibohora urwo rugendo imitwe ya politike igira ruhare ki mu miyoborere iganisha ku kwigenga nyakuri? Ni mu kanya. U Rwanda rumaze imyaka mu rugendo rwo kwiyubaka. Uru rugendo ntirwari rworoshye. Igihugu cyari cyasenyutse, abanyarwanda benshi barishwe, abandi barahunze. Ibikorwa remezo byarashenywe, mbese igihugu cyari umuyonga. Kuva muri ayo mateka ntibyari byoroshye. Abana b'u Rwanda barangajwe imbere n'ubuyobozi bureba kure bwafashe ibyemezo n'ingamba zikomeye hagamijwe kongera kubanisha abanyarwanda, guha u Rwanda icyerekezo kirubereye ndetse no gushyiraho inzego zikora kandi zigamije iterambere n'imibereho myiza ya bose. The logic of liberation is to turn bad things into good things. What Rwandans have achieved is undeniably real. But we must stay humble enough to know that our main challenge is sustainability. Ibyagezweho ni byinshi, n'impinduka zabaye mu gihe gito ni nyinshi, ku buryo hari ababigereranya n'ibitangaza. Mu ngeri zitandukanye z'ubuzima bw'igihugu hagaragaye iterambere riri ku muvuduko udasanzwe. Ibi kandi bishimangirwa n'ibyegeranyo mpuzamahanga bitandukanye ndetse n'inshuti z'u Rwanda. Some people criticize and attack Rwanda because they resent your success. Okay? They resent your success. They are envious. When I sat down with the president in Gambia a few years ago, one of the first things he says is, "Where are you going next?" I said, "To Rwanda," and he says, "We want to be like Rwanda." That speaks volumes. How did this small, tiny landlocked country pull off this economic miracle? And I will argue that there's 3 key reasons based on my own experience. Number 1, the relentless ambitions of their politicians. Number 2, their amazing capability to organize themselves. And 3, the amazing and impressive ability and capacity for hope of their people. Look, things go wrong in every country. They go wrong in the UK, they go wrong in the United States, they go wrong in every country we've ever worked in. The question isn't whether things go wrong. The question is the process in place to deal with it equitably and fairly and quickly. And Rwanda has that process. Nyamara nk'uko ibyo byose byagezweho, urugendo ruracyari rurerure. Abanyarwanda bifuza gutangira icyerekezo gishya, bongera ubukungu kugira ngo barusheho kwigira ndetse no kwigenera ejo bashaka. U Rwanda twifuza, buri wese agomba kuzaba afite ubuzima bwiza, agerwaho n'amazi meza, amashanyarazi ahagije kandi ahendutse, ubuzima bwiza aho serivisi zose z'ubuvuzi zizaba zaranogejwe, n'uburezi bufite ireme ryo hejuru cyane irijyanye n'igihe tuzaba tugezemo. Kugera ku iterambere ry'u Rwanda kandi ridaheza birasaba ubwitange bwa buri wese kandi tugendera ku cyerekezo duhabwa. We need to create something for ourselves. We need to have a future. We've lost the past, but we need to regain the future. We have to do something. Reka tugaruke mu kiganiro aho tukomeza kwifatanya namwe aho muri hirya no hino kwizihiza isabukuru y'ubwigenge imyaka ibaye 59, ariko kandi turi no mu gihe twizihiza kwibohora. Tariki enye Nyakanga hazaba isabukuru yo kwizihiza imyaka 27 u Rwanda rwibohoye. Igihugu kirigenga hanyuma kikongera kwibohora. Muzehe Abdul Karim, ibyo bintu byo abantu bazajya babyumva bati? Ku ruhande rwacu ngira ngo abantu bari bakwiriye no kubyumva, kuko ngira ngo kiriya gice tuvuyemo twagaragaje yuko buriya bwigenge twabonye mu kuri bwahawe abatari bo kandi babukoresha nabi, baheza abanyarwanda hanze. Nyamara amateka tubwira ko basigaye babyina ngo u Rwanda rubonye bene rwo. Si ibyo se nyine. Bene rwo ni bande finaluma? Ubwo bene burundi bukuri n'abanyarwanda twese. Ariko icyo gihe bivugiraga ko ari abahutu bonyine ko ari bo bene u Rwanda, ko ari bo banyiri u Rwanda. No mu nyandiko nyinshi cyane birahera ibyo ngibyo
Kayibanda bandikaga na ba Habyarimana bandika ndetse n'ejo bundi ba Hutu Power bavuka n'ibyo niyo mvugo bavugaga ko igihugu ari icy'abahutu abandi ari ugusembera gusa arabacumbitse igihe icyo ari cyo cyose ushobora kubakuramo. Urumva rero ko ariyo politiki yabaye kuva twabona ubwo bwigenge. Hanyuma burya hari ubwo abantu batekereza bakavuga gusa ku bijyanye n'amoko kuko aricyo cyari ikibazo cyonyine mu Rwanda. Burya harimo n'irondakarere ariko noneho hazagamo burya n'irondadini bigakorwa na leta bitanditse wenda cyane ariko bikagaragara cyane mu bikorwa ko hari abantu bagomba gusigazwa inyuma. Hari idini rya Gatolika ryari risa nkaho ntabwo ryari wavuga ko ariryo ryari idini rya leta ariko niryo mu bikorwa niryo ryasaga nkaho ariryo rya leta kubera yuko niryo ryari ryemerewe gusenga ku minsi mikuru, niryo ryari rifite umusenyeri ufite ijambo no kuri perezida mu gihe cya Kayibanda ba Perode bari bakomeye cyane, mu gihe cya Habyarimana yiyegereza musenyeri Nsengiyumva mushyira no mu cyaka ryari niryo ryari cyaka ryonyine rya MRND muri komite centrale yaryo. Urumva yuko rero n'icyo kintu nacyo hari abantu bahejwe mu bundi buryo muri icyo ngicyo. Hanyuma rero urumva rero yuko ubwigenge butuzuye n'izina gusa ni rya darapo yatubwiraga ni iriya ndirimbo y'icyo gihe y'igihugu ariko nta kintu gihuza abanyarwanda. Hari n'ibindi bibazo rero byavutse byagombaga kuvuka bishingiye kuri iyo politiki mbi. Ubwo ni ukuvuga ko hagomba kuba ubukungu bubi bumeze nabi cyane, ubukene bukemezwa bukanemerwa ko ari karande mu Rwanda ko u Rwanda rudashobora kuzakira na rimwe. Niko byari bimeze. Bakumva ngo Gikongoro abantu barashonje ati nuko nguko bigomba kumera ku Gikongoro, nta kundi byagenda, nta muti abantu batekerezaga. Tugomba kubaho gusa dufashwa kugeza ku munsi w'imperuka. Niko u Rwanda rumeze. Hakaba ubujiji bukorwa ku bushake. Ubu dufite kaminuza 10 suko zitashoboraga kubaho icyo gihe ariko politiki yari hari no kuvuga iti kaminuza imwe iraduhagije, abantu benshi se nibiga uzabashyirahe. Niyo yari imitekerereze. Uzababonera akazi, ntawe wirema abantu bazikorera akazi. Ntabwo ari inshingano yawe iteka ryose guhora ufite akazi ko kuba abantu baha ubwenge, ubwo bwenge bwabo bagenda babukoreshe. Urumva ko hari ubujiji bukozwe bugenderewe, hari ubuzima bubi. Oh la la, nuko mwebwe mukiri bato wenda rimwe na rimwe mubonye ibintu byiza gusa ariko nka mbere ho gatoya ubuzima ndashaka urugero gusa rw'ibitaro. Niba hari ahantu habaga umwanda hambere burya habaga ku bitaro, uzi ko binyuraga n'iruhande gusa kuva mu bitaro haranuka utari wageramo imbere. Waba uhita ku muhanda ati hariya ni ku bitaro, umwanda urimo imbere uteye ubwoba cyane, ugasohoka nuko ikagera no ku muhanda ahantu abantu barimo kunyura. Abantu nkatwe abana bangeje bundi barimo kunseka ngo wakuze hamana kubera ibintu njya mbabwira byabagaho. Abantu muterwa urushinge rumwe, iriya nido kariya kakinjira mu mubiri kamwe kadatetse muri abantu 10 mwagiye hariya buturutse ahantu hatandukanye, ntawe uzi indwara mwaba mwazanye aho ngaho. Uwa mbere akagahabwa, uwa kabiri, uwa gatatu. Ibyo byose byari muri kino gihugu. Ububanyi n'amahanga bwacu nabwo bwibereye aho ngaho gusa bushingiye ku bantu ku giti cyabo. Si icyo gusa ariko u Rwanda rutegekwa gusa n'ayo mahanga. Bwa bwigenge nyine mukuri nta buhari. Nuje kugufasha nawe akakubwira icyo gufashamo. Si wowe umubwira ngo nyamara njye ndabona hariya ibintu bitameze neza. Ni uza akakubwira ati ariko ndakubakira ishuri hariya, cyangwa nkuzaniye ibinini amakarita 2 cyangwa amakarita 3. Ariko wenda ngiye si cyo cyari ikibazo cyane. Kiba cyenda shaka ko akakubwira nimba udashaka rorera. Nuko nguko u Rwanda rumeze mu banyi n'amahanga. Umunyarwanda nta gaciro afite, hagiye mu mahanga bamureba. Kera twavuga ngo nk'icyo ntazi. Ndakurahe niko byari bimeze. Soka utagiye na kure mu bihugu duturanye gusa bose babona umunyarwanda bakumva ko ari umuntu utari mu rwego rwabo.
ari umupagasi ari umuntu orara waheze mu buhunzi muri ibyo bihugu waheze mu buhunzi uwaheze mu buhunzi of course niko bamufataga ariko n'ugiyeyo noneho bamufataga nk'umuntu gusura aho ngaho gusura inyuma w'umuntu hanyuma rero urumva ko byagombaga kurangira ibyo byose nicyo gituma rero u Rwanda rwagombaga kwibohora hanyuma rukabona ubwigenge bwa nyabwo. aha urugamba rero ruba urw'amasasu ruba n'urwa politike nabyo ntabwo dufite umwanya wo kubyinjiramo cyane ariko turacyafite n'umwanya w'ibindi biganiro uyu munsi turavuga kuri ubwo bwigenge. Gisagara muri 1991 imitwe ya politike noneho igarutse nabyo biturutse ku zindi mpamvu abanyarwanda bamwe bihutiye kuyishinga bibereka ivuka ry'iyo mitwe y'icyo gihe n'ivuka ry'imitwe muri za 59 nubwo noneho context atari zimwe bibereka iki mukuramo yahe masomo abanyarwanda bakunda imitwe ya politike ntibayikunda kuko igihe cyose navuga ngo babashyugumbwa kuyishinga. Murakoze navuga ko abanyarwanda bakunda ko habaho imitwe ya politike myinshi n'ikigaragara n'ikimenyimenye ni uko iyo mitwe ya politiki igihe yashingwaga muri 1991 yagiye igira abayoboke benshi gusa icyo nakongeraho ni uko imitwe ya politiki yashingwaga mbere uko twabivuze mu cyiciro cya mbere cy'ibiganiro wasangaga idafite gahunda ya politiki ifatika ariko iyo yavutse muri 1991 usanga yo ifite gahunda ifatika ku buryo niyo urebye muri urugendo tuvuga rwo kwibohora umuryango FPR Inkotanyi wabigizemo uruhare kuko ariyo yahagaritse yabohoye igihugu inahagarika jenoside ariko niyo mitwe ya politiki yindi yavutse muri 1991 nayo yagize uruhare mu kurwanya ubutegetsi bwa MRND na za CDR zariho muri ibyo bihe kuko MRND na CDR ni nazo zateguye zishyira mu bikorwa jenoside yakorewe abatutsi. Iyo mitwe ya politike ifatanyije na RPF yagize uruhare rufatika mu kubohora igihugu ndetse no guhagarika jenoside. Abanyarwanda rero muri rusange bibonamo cyangwa se bifuza kugira imitwe ya politike myinshi bikaba byaragaragariye ko mu gihe iyo mitwe ya politike yashingwaga yagiye igira abayoboke benshi. Nyakubahwa Minisitiri w'Ubutegetsi bw'igihugu turi kumwe hano adufasha kumva ko tunavuga ubwigenge nyakuri no kwibohora urugendo rwo kwibohora n'uruhare rw'imitwe ya politiki mu miyoborere myiza birumvikana. Gisagara yakomeje kuvuga ati imitwe ya politiki ni ngombwa kandi ikwiye kurenga umwe kugira ngo na bwa bwigenge nyakuri na cya kindi mwise ngo u Rwanda rwagendaga ruhomba ibitekerezo ko abantu bagenda bigizayo abandi niko bahomba ibitekerezo. Ubu se mwabwira abadukurikiye cyane cyane abakiri bato ko muri urwo rugamba rwo kwibohora ni imitwe ya politiki ni urugamba rw'amasasu niki cyabohoye u Rwanda muri ibyo byombi? Murakoze ngira ngo icyabohoye u Rwanda ni igitekerezo bavuze ngo ni amasasu ni imitwe ya politiki ariko icyabohoye u Rwanda ni igitekerezo ni na ideology n'imyumvire. Igitekerezo cyo kubohora u Rwanda mu myumvire yo guhuza abanyarwanda ibyo ni purpose ni intego ihari yari ihari yo kuvuga ngo abanyarwanda bari mu gihugu barakandamijwe nta terambere bafite nta burenganzira bafite kandi bari no mu gihugu abari hanze barohejwemo bararengana baricwa naho bari barakandamizwa kandi bafite uburenganzira bwo kuba mu gihugu cyabo. Igitekerezo rero ni iki nuko ubutegetsi buriho bw'igitugu bw'amacakubiri bwavaho hakajyaho ubutegetsi buhuje abanyarwanda. Icyo gitekerezo ubwacyo n'uwo mugambi nibyo byahoraga bigira ijambo bigatuma na FPR ku rugamba rwo kubohora u Rwanda igenda igira imbaraga zirenga iz'amasasu yo ku rugamba hakazamo iz'igitekerezo kigenda kigaba amashami ubyumvise
akabitekerezaho akumva ko yashyigikira. Niyo mpamvu amashyaka ari mu Rwanda ya politike icyo gihe icyo yakoze Gisagara arabizi ko ari ukujegeza ubutegetsi bwari buriho, kuko nabo aho bari batari bafite ubwinyagamburiro. Noneho FPR ni nkaho yabakoreye amayira yo kongera kugira ijambo bakiri mu gihugu hano, noneho batangira kugaragaza ibitagenda noneho mu buryo buri public, buri ku mugaragaro. Mbere byavugwaga bikavuga abantu bahwihwisa, ariko urugamba rw'amasasu, urugamba rwa diplomasi ya FPR ku rugamba no hirya no hino ku isi rwatumaga imbaraga zizamuka, noneho no mu gihugu abarimo, kubera ko bari batangiye kubona ubwinyagamburiro, nabo bajegeza ubutegetsi bwari buriho, noneho bigenda bihurirana byuzanya. Ariko icyatsinze ari igitekerezo cyo guhuza abanyarwanda, ari nacyo uyu munsi kigitsinda, kuko ubumwe bw'abanyarwanda buriya ni igisubizo gikomeye cyane, guhuza abantu no guhuza imbaraga. Naho ngaho rero niko nabisobanura. Turebye ku isesengura ry'imiterere y'ibibazo, muri za 60 bagomba gusesengura imiterere y'ikibazo mu mitwe ya politiki, 91 nanone bagomba gusesengura imiterere y'ikibazo. Imitwe ya politiki muri ibyo bihe byombi itandukanira hehe, Bwana Gisagara? Turebye isesengura ry'ikibazo n'icyari gitumye bavuka. Muri imitwe ya politiki yavutse muri 59, urebye nk'uko twabigarutseho mu bihe cya mbere, hari imwe koko yavutse igamije ko igihugu cyabona ubwigenge, ariko hari n'indi nk'uko nanone twabivuze yo itashakaga ubwigenge bw'ako kanya, ahubwo yo yashakaga kurebye havaho gusa ingoma ya cyami. Nyamara tugarutse mu mitwe ya politiki yavutse muri 91 na nyuma yaho mwakiriye, yo navuga ko ifite intego yagutse kurenza iyo, kubera ko yo ireba ibyateza imbere umunyarwanda, yaba mu mibereho myiza, mu bukungu, mu iterambere, mu miyoborere myiza, ndetse no kugerageza kubaka ubumwe bw'abanyarwanda. Kuko nk'uko twabivuze, iyo mitwe ya politiki yavutse mbere wasanga kenshi ishingiye ku rondakoko, ku marondakoko, irondakarere. Ariko imitwe ya politiki yavutse muri 91 kuzamura kugeza ubu, usanga muri rusange ishyira imbere ubumwe bw'abanyarwanda, ishyira imbere iterambere ry'igihugu, ishyira imbere imibereho myiza y'abaturage, kurenza iyo ya mbere yagarukiraga gusa ku bintu bito, ndetse hakaba n'ibyijyamo bigamisha ku irondakoko cyangwa se ku irondakarere. Abavuga nyine ko politiki, imitwe ya politiki idakwiye kuvuga rumwe, idakwiye kubibona ibintu kimwe, ngo ivuge rumwe, kuvuga batubwira hari cyangwa ntihari. Honorable Abdul Karim, ndashaka mbanze mwuzuze ko no muri 91 hari amashyaka yavutse ashingiye ku bwoko. Mbere na mbere MRND ntabwo yigeze ihindura gahunda yayo, yakomeje kuba ishyaka rimeze nka Parmehutu. CDR yo ku mugaragaro rwose nta nubwo wari wemerewe kuyikandagiramo uri umuhutu uvangiye, niko babivugaga bo. Umuhutu uri mu turaso twa Gitutsi twanga twagitwa ntabwo yari afite uruhushya rwo gukandagira muri CDR. Nabo bari bemewe n'amategeko y'icyo gihe, ndetse na MRND ikabashyigikira. Ngira ngo hari n'utundi dushaka dutoya twari dushamikiye kuri MRND, natwo turi muri iyo nzira mbi, niko nayita. Tugarutse rero kuri icyo kibazo cy'uko ngo amashyaka agomba kwangana gusa ntavuge rumwe, abantu ngira ngo bakwiriye kwiga ikintu kimwe, ntitukajye dufata ibintu by'abazungu ko byakabaye ngo tubiterure ngo tuze tubinage mu Rwanda. Twaba twibeshye, kuko ntabwo duhuje amateka, ntabwo duhuje umuco, hari n'ibindi byinshi cyane tudahuje rwose. U Rwanda ni u Rwanda, tugomba kurufata nk'u Rwanda. Iriya hakurya ari naho haturuka ibyo bintu by'amashyaka n'ibindi nk'ibyo bita demokarasi, hari abantu bitwa ko ari amashyaka y'iburyo, right. Hari abantu bitwa ko ari amashyaka y'ibumoso, ni left. Hakazamo nazamo hagati aho ngaho
right yoroheje left yoroheje hakaza n'abaza kwitwa ko ari ba senta n'ibindi nk'ibyo ngibyo biri mu mateka yabo n'imiterere y'ibihugu byabo ntaho bihuriye n'u Rwanda. Icyo bishaka kuvuga nk'abangaba bo ku ruhande rw'iburyo ahanini akenshi baba bafite n'ibintu by'ivangura, baba ari abantu b'aba extremiste, baba ari abantu rimwe na rimwe banita ko ariko conservative, bari ku myemerere ya kera badashaka guhindura cyane. Ugasanga nk'iriya mu Bufaransa badashaka n'abahandi badashaka abandi abantu baza n'iwabo nka ba Le Pen bariya n'abandi. Abirabura bamaze kuba benshi iwacu baradushakaho iki? Umuntu utari umufaransa arashaka iki ku butaka bwacu? Turashaka abafaransa b'umwimerere, abantu nk'abo ngabo. Urumva aba left wenda kuri icyo ngicyo ntibakiteho cyane, wenda bakavuga ko ariko n'imitungo y'igihugu burya ni iyacu twese, nta bantu bagomba gukira cyane ngo basumbe bajye mu kirere ngo habe n'abakene ba cyane, bakazamo akantu k'agasosiyaliste, akantu ka komunisme gakeya n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Ibyo mu Rwanda turabikeneye. Njye nibuka perezida rimwe, nyakubahwa perezida Paul Kagame, sinzi umunyamakuru wigeze kumubaza ngo are you pro left pro right? Aramureba aramuseka aramubwira ati I'm pro Rwanda. Ibyo bya left na right ntabwo biri iwacu, ntabwo biri mu muco wacu, njyewe ndi ku Rwanda gusa. Amashyaka rero si ngombwa ko ahora arebana ay'ingwe, si ngombwa ko ahora arwana, muba mufite inzira. Icya mbere ni ukumenya aho mugana, aho tugana ni u Rwanda. U Rwanda dushaka ko rugera hariya mu rwego rw'iterambere, rugera hariya mu rwego rw'umutekano, rugera hariya mu rwego rw'ubukungu, rugera hariya mu rwego rwa politike, rugera hariya mu rwego rw'imibereho, rugera hariya mu rwego rw'imiyoborere. Buri muntu akabitekereza ukwe, anavuga ati dore inzira nzanyuramo ni iyi ngiyi kugira ngo ngere kuri ziriya nshingano. U Rwanda hanyuma abantu bashobora kwicara bakavuga batari ko twese dufite u Rwanda ku mutima, akabona ko dushaka gukuza, dushaka kugeza hariya, dufatanyije hari icyo byatwara. N'abari hari ubwo bahura bagafatanya. Nk'ejo bundi muri Israel bajya bavuga ko nacyo ari igihugu cya demokarasi cyane. Netanyahu bamubwiye gushyiraho guverinoma biramunanira, abana b'abahungu bajya ku ruhande hariya barafatanya, ngira ngo amashyaka menshi cyane ajya hamwe aramutsinda. Bijya bibaho rero rimwe na rimwe iyo hari ibitekerezo, hari ubwo muba mutanahuje ku ntangiriro, ariko mukavuga ati ariko utu twatwirengagiza, turiya twatwirengagiza, ariko tukareba icyaduhuza maze tugashyiraho guverinoma igamije iki n'iki. Bijya bibaho n'ahandi. Twebwe rero kubikora ahangaha abantu birabatangaza, ariko icyo twakoze kirengeje icy'abandi, ariko nacyo ni ikinyarwanda, gikwiriye gukorwa mu Rwanda kuko nyine rudahuje n'abandi amateka. Abandi ntabwo bagize, mu bihugu byabo ntabwo higeze haba jenoside, abandi ntabwo bigeze bagira ariya mateka twavugaga mu kanya yo muri za 59 amashyaka avuka. Ayo mateka ntabwo bigeze bayagira. Abandi ntabwo bigeze bagira na jenoside yacu burya ntabwo isa n'iy'abandi. Jenoside z'abandi zagiye zikorwa n'abandi bantu badafitanye amasano nabo. Iyacu yakozwe n'Abanyarwanda, bayikorera abandi Banyarwanda, ihagarikwa n'Abanyarwanda. Urumva rero ko aya mateka yacu afite ukuntu agomba kutujyana mu buryo dukoramo ibintu byacu. Icyo twajanye mu gishya rero nuko kuvuga ati hari amashyaka yatsindiye kujya muri parlement, hari amategeko, itegeko nshinga rivuga yuko uwatsinze amatora nyine akaba perezida wa repubulika, kabineti ye itagomba kurenza 50%, agomba gushyiramo n'abandi bantu batari mu ishyaka rye, yewe n'inteko ntigomba kuyoborwa n'ishyaka rya mbere cyangwa rikomeye, igomba kuyoborwa n'andi mashyaka matoya n'ibindi. Ibyo byose ni u Rwanda niko rumeze, bishingira ku mateka yacu uko ameze. No gushyiraho rero forumu ayobora, no kugira ngo n'abandi noneho batageze muri iyo guverinoma, batageze muri iyo nteko ishinga amategeko, ariko bafite amashyaka
ashobora kwitwa ko ari matoya wenda ariko harimo ibitekerezo nabo ku bibazo bihambaye bikomeye biri mu gihugu muri iyo forumu nibagende bicare batekereze ibitekerezo byabo birumvwa biragaruka bikagera ku Rwanda rwose bikagira akamaro ntibagende ngo babipfane hariya munsi y'igitanda aho bari cyangwa hariya mu midugudu aho batangire muri forumu bijye muri forumu rwose maze ribwire nabonaga minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu asaba umwanya rwose ngira ngo nicyo ngicyo nashaka kuvuga ko mu budasa bw'igihugu cyacu mu miyoborere yacu ni uko habayeho nyine iyo forumu ihuza imitwe ya politike hakazamo noneho utarashoboye kugera muri guverinoma nk'uko byari bivuzwe ariko ibitekerezo bye bigatambuka ngira ngo umubare w'amashyaka ntawubaho ku gihugu runaka umubare ntarengwa ntawubaho ku gihugu runaka abantu bashobora guhuriza hamwe igitekerezo bakagira umutwe umwe nta cyababuza kuyobora igihugu cyabo ariko buriya amashyaka yo mu Rwanda buri shyaka rigomba kuba rifite umurongo ririmo ibitekerezo rurimo ngende muri RPF twe dufite umuryango w'abanyarwanda umuryango wa RPF uhuza abanyarwanda bose ubishatse ayoboka akajyamo kandi akagiramo n'umwanya n'inshingano bityo ibitekerezo by'abatari muri RPF nabyo bikaba byabonekera muri iyo mitwe ya politike yindi ndetse ibyo abanyarwanda banakora ntibura hari igihe bigira bakaba koalisiyo mu gihe cy'amatora mu gihe cyo guhangana n'ibibazo biba bikomeye izo koalisiyo zibaho nazo ziba zigamije gushyigikira cya gitekerezo kuko buriya umutwe wa politiki ugomba kuba ufite umurongo ufite igitekerezo ushaka kugeza ku banyarwanda noneho iyo ari mu bikorwa by'iterambere buri wese azana akurikije uko mu ishyaka rye bigenda akabizana muri forumu de parti cyangwa se akaba yabizana no muri parlement ko ibihuriwemo n'amashyaka menshi ngira ngo ibyo ngibyo ni diversite ni ukuba abantu bafite ibyo badahuriyeho mu rwego rw'ibitekerezo runaka ariko bakajya aho babihuriza mu rwego rwo kubaka igihugu cyabo nkumva ari ibyo gushima kandi nta demokarasi yagenewe igihugu runaka kugira ngo ibe ari imwe ku isi yose demokarasi yari ikwiye kujyana n'icyo abanyagihugu baba bifuza nkumva aricyo RPF nkariyo yatsinda kuyobora iki gihugu ifite mu nshingano zabyo kudaheza ariko nanone muri za kiritike bya bitekerezo binyuranye byabivugwa n'abemera ibyo u Rwanda rukora byavugwa n'abatemera ibyo u Rwanda rukora forumu bakunda kuyigarukaho bwana Gisagara Theoneste forumu bakunda kuyigarukaho bati ariko iyo forumu kuki ishyaka ritakwirwariza musubiza iki abumva buri shyaka mwarireka buri mutwe ariko buri shyaka riri independent murakoze buri shyaka ryose riri independent ririgenga nta forumu nta mabwiriza ishyiriraho imitwe ya politiki murakoze icyo navuga cya mbere ni uko kugira ngo umutwe wa politiki uze muri forumu ni ku bushake bwawo nta guhatira umutwe wa politiki kuza muri forumu gusa wenda amahirwe dufite ni uko imitwe ya politiki yose dufite mu gihugu yemewe uko ari 11 yaje kubona ari byiza ko yaza muri forumu ibyiza isanga yabonye kuza muri forumu kugira ngo ba honorable bamaze kubigarukaho mu kanya tugendeye ku mateka y'igihugu cyacu cyagiye gicamo twasubira inyuma tukareba duhereye no ku biganiro byabaye mu Rugwiro muri za 1999 ibiganiro byavuyemo abanyapolitike barahuye baza gufata imyanzuro cyangwa se baha icyerekezo igihugu ibyo bintu rero umusaruro byatanze niwo abanyarwanda babonye basanga kuko inzira nziza bakwiye guhitamo ariyo gushaka gukemura ibibazo byabo biciye mu biganiro ni muri urwo rwego forumu yagiyeho biteganywa n'itegeko nshinga abaturage cyangwa abanyarwanda bitoreye mu 2003 forumu akaba ari urwego cyangwa se urubuga imitwe ya politike yabisabye ikabyemererwa ihurizamo kugira ngo bingure ibitekerezo bifasha mu kubaka demokarasi bifasha mu kubaka ubumwe bw'igihugu kandi forumu nk'uko honorable Abdul Karim yabivuze usanga harimo n'imitwe ya politike iba wenda itahagarariwe mu nteko rero umwanya mwiza wo kugira ngo imitwe ya politike itacisha ibitekerezo byabo mu nteko ahubwo izihure n'imitwe ya politike
yemewe bungurana ibitekerezo bajya inama ndetse babe batanga inama bashyikiriza yaba guverinoma cyangwa se inteko ishinga amategeko. Izo nama zafasha mu miyoborere y'igihugu. Nsanga rero ihuriro ari ikintu cyiza, ari ikintu abanyarwanda bihitiyemo kandi mbona rimaze gutanga umusaruro ufatika kuva ryajyaho. Ariko turi ku bwigenge bukenewe, ubwigenge nyakuri. Kuri mwebwe rero nta kibazo kuba mudasa n'uko ahandi bisa? Ndavuga muri forum. Muri forum navuga ko ni uburyo igihugu cyishatsemo. Mubivuga mwemye, nicyo nshaka kubaza. Tubivuga twemye kuko dushingira no kuba iyo forum yajyaho ijya imaze kugeza ku banyarwanda ari ibintu bifatika. Tubivuga twemye rero ko ari uburyo igihugu cyishatsemo ibisubizo, kandi tukabona iyo forum kuba yagiyeho hari ibyiza yagejeje ku banyarwanda. Tubivuga twemye ko ihuriro ari ngombwa. Si ikimenyetso cyo kubuza ubwisanzure mu mikorere y'imitwe ya politiki? Ntabwo bavuga ko ari ukubuza ubwisanzure nk'uko nabivuze. Umutwe wa politiki kugira ngo ujye muri forum ni ku bushake bwawo. Umutwe wa politiki washaka wabona udari ngombwa kujyamo ntabwo bihatirwa. Ngewe nkumva rero nta kibazo, kuko nta guhatira umutwe wa politiki ngo ujyamo ubishaka kubera inyungu wabonye cyangwa se ubonaho kuba wahura n'indi mitwe ya politiki kugira ngo wungurane ibitekerezo byafasha mu miyoborere y'igihugu. Mwitwa ihuriro ry'imitwe ya politiki, ihuriro nyunguranabitekerezo ry'imitwe ya politiki yemewe, hari n'itemewe. Rero kwemera umutwe wa politiki mu Rwanda biroroshye? Wenda ndakibaza nyakubahwa minisitiri. Biroroshye? Bikwiye kuba byoroshye? Bikwiye kuba bikajijwe? Biterwa, uvuga ko byoroshye cyangwa bikomeye biterwa n'uwo ari we, ariko ikibanza ni amategeko, kuko amategeko niyo agena uburyo imitwe ya politiki ishyirwaho. Iyo wubahirije ibiteganywa n'amategeko birakorohera. Iyo unyuranyije n'amategeko ntabwo bikorohera. Ikindi gikomeye cyane buriya abantu bakunze guhura n'ingorane, ariko navuga bazitera, ni ugushaka gushinga imitwe ya politiki cyangwa amashyaka mu ntekerezo za cya gihe zishingiye ku moko, zishingiye ku turere, ku macakubiri n'ibindi. Kuko kera hari politiki yo kuvuga ngo nyamwinshi, rubanda nyamwinshi. Umuntu araza akavuga ati ngewe ndashaka gushyiraho itegeko, umutwe wa politiki urenganura aba n'aba. Ariko wajya gusuzuma ujyanye n'amategeko urasanga ni umutwe wa politiki uri buze gushingwa mu buryo bufite ingengabitekerezo y'amacakubiri cyangwa y'ivangura. Icyo gihe uzagongwa n'amategeko, nta kindi kibagonga, ni amategeko. Ariko ikindi kibagonga ni uguhitamo kw'abanyarwanda. Naho uje ukavuga uti ndashaka gushinga umutwe wa politiki, amategeko asaba ibi ukabyuzuza, kugira ngo nta n'iminsi byatwara, byaba bimeze nko gushinga na kampani ahari bikihuta. Ikindi wenda gisabwa ni ukugira abantu bakuyoboka, kuko iyo ari umuntu ku giti cye ushobora kuba independent ugatanga ibitekerezo byawe, ariko iyo utangiye kuzana ibitekerezo biza kuza gushyigikirwa n'abantu benshi, bigusaba ko biba bishyigikiwe n'abantu runaka, umubare wagenwe n'amategeko. Ibyo byose rero abantu, imitwe ya politiki 11 ni myinshi ku buryo utavuga ngo byananiye abantu, ahubwo abo byananiye niba banariho nuko baba bazanye imitekerereze n'ibitekerezo bigamije kugongana n'amategeko cyangwa se gusubiza abanyarwanda mu byo banze no kubavana ku cyo twahisemo ari cyo guhuza abanyarwanda. Rero ibitekerezo bitandukanye birashoboka, ariko ibitekerezo bishingiye ku macakubiri ntabwo byabona aho bica. Niyo mpamvu kabone n'ubwo byaba byiswe ko ari uburenganzira bwa politiki. Uburenganzira bwa politiki n'uburenganzira bw'abantu ntabwo buvanaho uburenganzira bw'abantu n'umurongo igihugu kiba cyarahiseho. Barega u Rwanda n'u Rwanda, ushobora gukora ibintu ahandi bikakugwa neza, ariko ubizanye mu Rwanda bishobora gusubiza abanyarwanda mu rwarwo abantu baba baravuyemo, ntawabyemera. Kandi nta nubwo tuzabyemera, natwe abari uyu munsi amategeko ntazabyemera. Nibuka ko n'abanyarwanda babyiruka, abana bavuka badashobora kuzemera imitwe ya politiki n'amashyaka ashobora kuba yashingiye ku macakubiri cyangwa kwivangura iryo ari ryo ryose. Kwigenga nyakuri, Honorable Abdul Karim, wigeze kubivuga uti noneho u Rwanda rurigenga nyakuri, ndashaka ibimenyetso.
aha icya mbere n'amakuru dukorana n'ibimenyetso icya mbere banza urebe ukwishyura ukizana dufite nk'abanyarwanda. Iyi covid ntitubujije kwigendera uko dushaka, haba mu karere haba mu mahanga. Reba uburyo imipaka yacu yafunguriwe abanyafurika n'isi yose. Umuntu wese araza yagera hariya kibuga cy'indege i Kanombe cyangwa ku kindi, afite pasiporo bakamuha viza akinjira nta ngorane afite. Reba umunyarwanda uburyo ajya gusaba pasiporo, yaba akimara gutanga impapuro ze hariya kuri immigration, yamanuka agiye muri parikingi cyangwa agiye gufata taxi hariya, atari yayigeraho akabona message imubwira ngo dosiye yawe ifite nomero iyi n'iyi, iri mu maboko ya kanaka. Ejo mu gitondo akabona indi message imubwira ngo ejo bundi uzaze saa 8 ufate pasiporo yawe. Ubwo ni ubwigenge butabaho, nigeze kukubwira ukuntu kera byari bimeze. Hanyuma reba uburyo umunyarwanda yiga uko ashatse, aho ashatse n'ibyo ashatse, ntawe umuhagaze hejuru, kuko afite amashuri abanza kugeza mu myaka 12 afunguye, ari ubuntu, leta yashyiriyeho ubuntu, yarangiza akajya muri kaminuza ashaka yose mu Rwanda cyangwa mu mahanga, ubundi akaba afite uburenganzira bwo guhanga imirimo ashatse akayikorera mu Rwanda no hanze. Rero umunyarwanda uburyo afite uburenganzira bwo kuba yakora ishyaka rya politiki ariko byubahirije amategeko ngo tubaze kubibwirwa, akajya mu ishyaka ashaka rya politiki ku manywa cyangwa nijoro, yakumva ritanamugeza aho ashaka akarivamo akajya mu rindi, gutyo gutyo. Reba uburyo umunyarwanda asigaye afite ijambo ahangaha mu Rwanda. Nari ndimo kubwira nyakubahwa minisitiri mu kanya, nsome ejo bundi yari ari ahantu mu Kinigi bagiye gusura imidugudu y'icyitegererezo, akiriyo mbona umuntu yanditse kuri Twitter abwira ngo nyakubahwa minisitiri, ariko umenye ko ahangaha hari abantu bameze nk'abakangondo. Arandikira minisitiri kandi aramwandikira ku karubanda, ntabwo ari ibaruwa yindi yitwa confidentiel. Oya, narabibonye nanjye nibereye ahantu, buriya n'umuntu wari muri Amerika yarabibonye, na minisitiri aramusubiza uwo munota ateje bazahita binjira muri aya mazu turimo gusura nona. Abo bantu urimo kuvuga. Urakoze cyane. Dusoza rero, nibyo tubavuze ku bwigenge nyakuri, muduhaye ibyo bimenyetso, ubwo ashobora kuba hari n'ibindi. Utwo ni dukeya. Ni dukeya, iminota y'ikiganiro nyine iratuma duhina. Nyakubahwa minisitiri, none nyuma y'ibi byose twavuze, nyuma y'urugendo rw'imitwe ya politiki mu kwimakaza imiyoborere myiza n'ibindi, imyaka yawe 27, mu by'ukuri ku munsi wo kwibohora hamaze imyaka tubona hatawe imidugudu y'icyitegererezo, niwe uyivuze, akoze hasi anyibutsa ibuye. Bihurira he no kwibohora imidugudu y'icyitegererezo no kwibohora? Kwibohora mbere na mbere, urugamba rwo kwibohora rwari ukugira ngo abanyarwanda bagire uburenganzira bwabo, bature mu gihugu cyabo, bashyire hamwe. Ariko politike yagomba gukurikiraho ni ugusana igihugu, gusana abantu n'ibyabo, no kugiteza imbere. Ubu kwibohora tugera tuganamo no kwibohora ubukene, abantu bakava ku ntambwe bajya ku yindi, bakajya n'ibikorwa bigenda bigaragaza ko igihugu kigenda cyubaka nk'igihugu gikomeye gifite ijambo ku isi. Rero kimwe mu bigomba kugaragara mu gihe cyo kwibohora ni ibikorwa biba byarateguwe muri uwo mwaka. Uyu mwaka turimo tugiye kurangiza wa 2021 uzarangira, warangiye uyu munsi, hari ibikorwa nyakubahwa Perezida wa Repubulika aba yarageneye abaturage, abanyarwanda muri iyi myaka. Harimo amashuri yubatswe, ibyumba bisaga 20, harimo imidugudu yubatswe hirya yo gutuzamo abaturage bari basanzwe batabayeho neza. Urumva umuntu niba aba mu nzu idakwiriye iva, ntabwo yavuga ko yibohoye. Niba rero umuvanye mu nzu isa nka nyakatsi ukamuzana mu nzu
yubatswe mu buryo bugezweho, ukamuha ibimutunga, ukamuha ibikoresho, ukamuha inka, ukamuha amata, abana ukamuha amafaranga, ukamuha ibikoresho, nta kwibohora kuruta uko nguko rero. Kwibohora nyako ni ukuva noneho mu bukene tukajya mu bukire, ariko buri gihe igikuru cyane muri ibyo byose dukora ni ukuba tuhuje turi abanyarwanda, dushyize hamwe, turi abanyarwanda bibonamo koko muri bwa banyarwanda twifuza. Ibyo rero ni kimwe mu bizaba bigomba gutahwa, kugira ngo tuzabivuga mu buryo burambuye, ariko ntabwo bizatahwa ahantu hamwe gusa, hari n'ibigenda bitahwa hirya no hino mu turere, ku buryo buri mwaka abanyarwanda bafite ibikorwa baba bakoze byatumye bibohora muri uwo mwaka bwa bukene bari barimo, bakajya mu iterambere, ndetse n'abageze mu iterambere bakaza gutera indi ntambwe irusha ya yindi. Ubu ngaho babonye imidugudu, barabona kaburimbo, babone ubushobozi, babone ibishoro byo kubaka. Ejo nabonye bategura kuzabona za telefone za komunikasiyo, bakajya ibikoresho byo kureba amakuru, gukurikirana iterambere hirya no hino, n'ahandi abana babona amashuri bo bigiramo, ahandi babona imihanda, ahandi babona amazi, ahandi babona amashanyarazi. Ibyo byose niko kwibohora ubu ngubu tugenda tuganamo kwibohora nyako ku iterambere. Bana bari abantu bamatse ibihugu badukandagira rimwe na rimwe, nuko bageze mu iterambere. None tuba kujya ku iterambere tumaze kwigira nk'abanyarwanda, twarigenze, twaribohoye, tumaze kwigira, tumaze kugira agaciro, nabo tuzatuvuga ngo dufite ijambo nyaryo ku ruhando mpuzamahanga, nta muntu udukinisha ibyo aduha duke cyangwa murakoze cyane. Reka dushimira abatumirwa twari kumwe muri iki kiganiro, badufashije kumva kwigenga nyakuri no kwigenga gukenewe uko ariko ni uko nyine kunabohora umuntu ku bukene, ni uko kuvana umuntu mu kwigira ku rubaho n'itushi cyangwa kwigira munsi y'igiti, uyu munsi akaba yigira kuri mudasobwa kandi yiga ibyo ashaka n'aho ashaka ku nyungu ze n'iz'igihugu. Reka rero duhinira aha, tuzakomeza no mu bindi biganiro, noneho by'umwihariko tugaruka ku kwibohora kujyanye n'ubu bwigenge butari ukuba ikigenge. Ibyo byose bagiye babigarukaho, ariko berekana ko icyerekezo cyarahindutse, imitekerereze irahinduka, imikorere irahinduka, byose ku neza ya buri munyarwanda, atari u Rwanda rwa bamwe ahubwo u Rwanda rwa twese. Mugire ibihe byiza rero kandi mukomeze kwisanzura.